yumvikane buzimana yumvikane hose rangururizwi nikonera uburire abo mwisi hose bamenye yuko yesaje. Yamateraniro yongeye yagarutse imigani 23 umurongo wa 23 ijambo ry'Imana rigira riti gurukuri ntuguranure gurubwenge no kwigishwa n'ubuhanga naho Matayo 24 umurongo wa 14 hati kandi ubutumwa bwiza buzigishwa mu isi yose ngo ubuhanya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize mu rwego rwo kwamamaza ubutumwa bwiza hose maze Yesu akagaruka abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi babateguriye amateraniro azanyura ku ikoranabuhanga twiga ijambo ry'Imana mu buryo bwimbitse kugira ngo tubashe kwiyarura mbanye umutwe w'abakorera bushake wagurukanye imbaraga nyinshi cyane intego yabo ni ukubwiriza ukuri kugaturiye isi yose. Ni kuri uyu wa 12 Ugushyingo kugeza ku tariki ya 19 Ugushyingo uyu mwaka tuziga ubuhanuzi, ubukristo, kwirinda kwa gikristo, ubugorozi budasiganwa n'ivugurura ndetse no kwihana kwemerwa n'Imana. Guhera ku wa mbere wa Sabato dimanche kugera ku wa nyuma amateraniro azajya atangira saa 11 za mu gitondo kugeza saa 12 n'igice naho nimugoroba ni saa moya zuzuye kugera saa 3 z'ijoro naho ku wa nyuma muri gahunda yo gutangira isabato amateraniro azatangira saa 11 kugeza saa 3 za nijoro nibigera ku isabato no ku wa mbere w'isabato amateraniro azatangira saa 2 za mu gitondo kugera saa 8 za manywa. Amateraniro azanyuzwa ku ikoranabuhanga rigezweho live streaming kuri YouTube channel yacu ivugurura n'ubugorozi no kuri radio zikorera kuri internet radio ijwi ry'ubugorozi. Aya materaniro azacishwa kuri radio zikorera ku mirongo ya FM radio izuba ivugira ku murongo w'ijana n'ibice zeru FM na radio rusizi ivugira ku murongo wa 89 n'ibice 8 FM. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 47 43 43. Ikaze mwese murararitswe. Amen. Abatuye mwisi mwese muraritswe mu birori aribwo butuma bwiza byose byariteguwe. Vuzimana yumvikane hose rangururi bamenye yuko yesaje. Yamateraniro yongeye yagarutse imigani 23 umurongo wa 23 ijambo ry'Imana rigira riti gurukuri ntuguranure gurubwenge no kwigishwa n'ubuhanga naho Matayo 24 umurongo wa 14 hati kandi ubutumwa bwiza buzigishwa mu isi yose ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize mu rwego rwo kwamamaza ubutumwa bwiza hose maze Yesu akagaruka abagorozi bakora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi babateguriye amateraniro azanyura ku ikoranabuhanga twiga ijambo ry'Imana mu buryo bwimbitse kugira ngo tubashe kwiyarura mbanye umutwe w'abakorera bushake wagurukanye imbaraga nyinshi cyane intego yabo ni ukubwiriza ukuri kugaturiye isi yose. Mbere yuko imperuka ya byose igera hari gukorerwa abatuye isi ukomeye cyangwa se woroheje kwari urubanza imbere yawe. Mbere yuko imperuka ya byose igera hari gukorerwa
batuyisi komeye cyangwa se woroheje ko hari urubanza imbere yawe Agazuti mbere yuiteka Kujenzu yembe sara nezerwa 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 Haranira kwemerwa n'Imana Agazuti mbere yuiteka Kujenzu yembe sara nezerwa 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 Haranira kwemerwa n'Imana Malaika jeru rusengero Chaniro nava rusengera mo Kwarire ya vona masengesho Nire kujenzu rwimbere yayo Malaika jeru rusengero Chaniro nava rusengera mo Kwarire yabona masengesho Nire kujenzu rwimbere yayo Besu Agazuti mbere yuiteka Kujenzu yembe sara nezerwa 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 Haranira kwemerwa n'Imana Agazuti mbere yuiteka Kujenzu yembe sara nezerwa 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 Haranira kwemerwa n'Imana Abatari anango bezwe n'ukuri Amenya kwibishwe bibonwa Afiturwangwa ishari ndetse n'ingomwa Ikugera n'ibyarabibona Abatari anango bezwe n'ukuri Amenya kwibishwe bibonwa Tuvangwa ishari ndetse n'igomwa Ikugera n'ibyarabibona Agazuti mbere yuiteka Kujenzu yembe sara nezerwa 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 Haranira kwemerwa n'Imana Agazuti mbere yuiteka Kujenzu yembe sara nezerwa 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 Haranira kwemerwa n'Imana Mbere yuko imperuka yavyose igera hari giri gukorerwa batuyisi
komeye cyangwa se woroheje kwari urubanza imbere yawe. Yukwimeruka ya byose igera kiri gukorerwa abatuye isi komeye cyangwa se woroheje ko hari urubanza imbere yawe. Hagaze uti imbere y'Uwiteka ugenzuye mbese aranezerwa, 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 haranira kwe. Ndetse n'ibiyaga bigari Afrika nk'umugabane w'Uburaya na Amerika n'abandi bari maso tubasha kujyana muri bino bihe muri uyu mwanya tugezemo, twongeye kubararikira gukurikirana gahunda y'amateraniro yagenwe muri iki cyumweru cyose. Wenda mu gitondo benshi yagicikanwe kuza wari nijoro, ariko reka dushime Imana ko uyu mwanya n'iyi saha mwese mwashaka uyu mwanya mukagira ibyo mwigomwa kugira ngo aya materaniro yagenwe yo kubonana n'Imana, aho Imana yapanze kugenderera umutima wawe n'uwanjye. Nyabona ndabasaba ngo mu maso mukurikirane abari Canada, Australia, Uburaya na Amerika n'ibindi bice byose. Tubararikiye kwita kuri uyu kuri ingingo ikomeye cyane kandi yo kwitabwaho. Abari hano rero badukurikiranye bari hani wacu amatorero, amarokari, abantu ku giti cyabaho babateraniye mwese, twongeye kubakangurira kwita kuri uyu mwanya. Uyu mwanya rero muzi ko ari ingenzi, aho Imana yemeye ko gahunda z'imirimo ziba zicumbitswe abantu bacumbitse imirimo ari bakitegura gusenga no kwegerana n'Imana. Dushimye Imana ko tugifite umutekano wo gukurikirana n'abawufite n'abatawufite mu basengere, ariko mwebwe muwufite uyu mwanya we kubabera imfabusa. Iki ni cyagiye cyagenwe rero cyo kubonana n'Imana mukiga mugasobanukirwa mukiyegeranya n'Imana mukarambura ibyanditswe byera mukongera kubona akanya ko kuvugana nayo. Murakoze rero. Ubu muri aya mugoroba dufite abigisha babiri barajya baza kubibwira. Tugiye gutangira n'umwigisha wa mbere atugezeho ijambo ry'Imana araza kuba kubibabwira wibwe, ariko ndagira ngo murushaho gukurikirana cyane aya materaniro atubera umugisha ukomeye cyane. Turaririmba indirimbo ya 24 maze twakire mwene data araza asenge abibwire. Mukomeze kuba maso no gusenga. Ndagushaka iteka mwami mwiza cyane, ijwi ryawe ryiza rizana amahoro ku manywa na nijoro. Ndagushaka iteka mbiru wo mukiza we twigumanire. Ndagushaka iteka yungu miruhande sinda mosha yose iyo turi kumwe kumanywa na nijoro. Ndagushaka iteka mbiru w'Umukiza we
twigumanire ndagushaka iteka ntuje niyo nganya ngwino wotubane bone gutungana kumanywa na nijoro ndagushaka iteka mbiru umukiza we twigumanire ndagushaka iteka nyigi ishibyo ushaka ngwinge ngunsohore za masezerano kumanywa na nijoro ndagushaka iteka mbiru umukiza we twigumanire ndagushaka iteka mwami wera rwose nyobora mbu wawe wowe munyahirwe kumanywa na nijoro ndagushaka iteka mbiru umukiza we twigumanire karibu umwigisha reka tubasuhuze mwese abamaze kugera ku murongo uyu ni umwanya mwiza aho tugiye gufataniriza hamwe kwiga ijambo ry'Imana amazina yanjye ni Karahamuheto Jean Pierre tugiye kwigira hamwe rero ijambo ritubwira ngo inyungu zo kwiga Bibiliya ni ryo jambo tugiye kwigira hamwe inyungu zo kwiga Bibiliya ni inyungu gusa zitagira igihombo reka tubibabwire tutaratangira ko kwiga Bibiliya bifite inyungu nyinshi ndetse leta nyinshi za hano kuri iyi si zifite urufatiro ku nyigisho za Bibiliya reka rero mbere yuko dutangira tujye kubanza twasenga nitumara gusenga turaza gukomeza twiga ijambo ry'Imana kadusenge data uhoraho mu ngiro y'ubugingo bwa twese turagushimye izina ryawe rihabwa icyubahiro tujye kwiga ijambo ryawe by'umwihariko inyungu zo kwiga Bibiliya iryo jambo wandikishije ngwino dufashe udusobanurire utwigishirize uduhe kuyikunda no kugendera mu byo yategetse tubisabye mu izina rya Yesu amen turaramukanije mu izina rya Yesu tugiye gufataniriza hamwe nkuko maze kubibabwira ijambo ritubwira ngo inyungu zo kwiga Bibiliya kwiga Bibiliya bifite inyungu kandi kwiga Bibiliya ni iby'igiciro cyinshi ku bantu bose bafite ibitabo basoma igitabo gisomwa cyane kuri iyi si kandi kigasomwa cyokoze mu bihugu bitandukanye kandi byinshi Bibiliya ifitemo umugabane ukomeye cyane wo kubisomwa na benshi kandi ni igitabo nanone kiri mu ndimi zitandukanye kuruta ibindi bitabo byose niyo mpamvu tugiye kwigana rero inyungu zo kwiga iki gitabo kuko ni igitabo cyahumetswe ni igitabo gifite ibitabo birimo ingeri zitandukanye hari ibitabo by'amateka hari ibitabo by'ubuhanuzi hari ibitabo by'imigani n'ubuhanga hari ibitabo nanone by'inyigisho zifatika zirema agatima mwene muntu zikanamuzanira agakiza niyo mpamvu rero tugiye kwigira hamwe iri jambo kugira ngo buri wese abashe gukurikirana kandi yumve inyungu ziva mu kwiga iki gitabo Bibiliya ni igitabo cyandikishijwe kugira ngo abantu bakureme inyigisho nzima mu byanditswe byera mu gitabo cy'urwambere rwa Timoteyo 3:16 haranditswe aya magambo akurikira rwambere Timoteyo ya 2:16 haranditswe ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose akore imirimo myiza yose
ibyanditswe byera ari byo ikitabo dufite byandikiwe bigira umumaro wo kwigisha umuntu ariko icyo byandikiwe kwari ukugira ngo umuntu abashe kugira inyigisho nzima niyo mpamvu birivuza ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu kumwigisha ni ukugira ngo abashe kugira ubwenge butunganye ave mu bibi ajye mu byiza agira imico myiza areke imico mibi kandi abe umuntu utunganye w'abantu b'abantu bashima kandi narangiza ashimwe n'Imana nkuko Danieli yabivuze ngo nyagasani nabonetse imbere y'Imana ntafite icyaha abwira umwami ni Danieli 3:26 ati kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho Danieli kubw'amagambo y'Imana yaramurimo ntiyacumuye ku bantu kandi ntiyacumuye ku Mana ibyo byatumaga aba mwiza kugeza igihe cyavuze ngo nta handi tumutegera keretse ku mategeko y'Imana ye kubw'ibyo rero bantu b'Imana kwiga Bibiliya bifite uruhare runini cyane cyane mu kuboneza imico y'umuntu bifite uruhare runini cyane mu kukuzanira inyungu no muri ubuzima bw'ahazaza kuko muri iyi si n'abajya gutanga akazi baravuga ngo kuba yararangije aya mashuri kuba yararangije naya icyemezo cy'umukoresha we wa nyuma ariko iyaba byabashobokeraga bakubwira ngo bakashyiraho nakandi kajambo nuko batabeshya akavuga ngo kuba ari inyangamugayo nubwo butagaragara inyuma ariko abantu baba bashaka umuntu uvugisha ukuri ufite imico myiza utazarimanganya ibyawe nta handi wamubona rero nta handi wamukura keretse uwabikuye muri Bibiliya kuko nuwaba yarabikuye ku babyeyi bigeraho bikagajuka bitewe nuko nta mbaraga aho twavuye haduha yo gukomerera mu byiza ahubwo ibibi bigenda bigabanya ibyiza umuntu aharanira niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo njya gukora ibyiza ariko kubikora ntako ni ukuvuga ngo arwanira kugira ngo akore ibyiza ariko ngo ikibimuterana icyakimubamo yavuga ati mbonye ishyano bitewe n'iki no kurwana iyo ntambara ya kamere n'umutima uhana kubw'ibyo rero iyo ntambara kugira ngo umuntu ayirwane ayitsinde agendere mu byiza nuko akwiriye kuba afite inkoni yishingikirizaho cyangwa se afite uruzitiro rumurinda kandi afite itabaza rimuyobora kugira ngo tazasitara mu gitabo cya Zaburi 119 umurongo w'105 haratubwira ngo ijambo ryawe ni itabaza ryanjye n'umucyo umurikira inzira zanjye Dawidi avuga iri jambo yarazi neza ko hirya y'ijambo ry'Imana abantu bari mu mwijima kandi Pawulo kimwe n'abandi bagiye bakurikira Kristo babonye ko amagambo ya Kristo yararyoshye yarabaryoheye yarabaguye neza akabarema agatima muri iyi si irimo guhangayika ijambo ry'Imana rijya rigeraho rigatanga n'ubwishingizi bwo hirya yo gupfa arivuga ngo hari rwabapfapfira mu mwami ngo baruhuke imihati kuko imirimo yabo ije ibakurikiye iryo ni humure biboneka muri Bibiliya ariko ntiboneka ahandi mu isi bahura uko babigenza rimwe cyokoze nigeze kugera ahantu ho ba umuntu yishwe na n'izi nzoga z'ibiyobyabwenge nuko bagenzi be rero kuko atasengaga ntaho yasengeraga cyokoze uwawe yapfuye nubwo asenga adasenga ujyayo nuko bagenzi be bari baraho banywa warage abandi banywa n'ibiyoga bindi bitandukanye nabo zishe zatumbisha amatama nuko baraho igihe cyo baherekezaga maze kuko ntibasenze ntawe ari gusenga nuko bagiye kumuherekeza bagiye kuvuga ngo kwa kundi ko bavuga ngo Imana iguhiruka rudashira bo ntabwo babivuze ahubwo bagendaga baravuga ngo ugereyo amahoro kuko ntibari bazi ngo Imana imuhiruka rudashira kuko bari bazi ibyo yabagamo ntabwo bagomba kubivuga ahubwo baravuze ngo ugereyo amahoro iyo giyeyo ngiyo ngo akomeze agenda agereyo amahoro noneho rero hari inshuti ze nta masengesho yandi yahabaye nta mana iriho guhura udashyira igutegurira ngo igushyiraho yaguteguriye nta byari bihari rero Bibiliya itanga n'ubwishingizi bwo hirya y'urupfu ibintu bidatangwa muri iyi si ntabwo bitangwa muri iyi si Bibiliya rero ifite inguni zose z'ubuzima tubamo ndetse n'ubuzima bw'ahazaza kubw'ibyo kwiga icyo gitabo biradufasha kwiga icyo gitabo ni ingirakamaro reka turambure mu gitabo cya Yeremiya 16:16 haranditswe hatya hati Yeremiya 16:16 ijambo ry'Imana rigira riti mumbabarire
ni 16 murongo wa 15 haratubwira ngo reka nyavuge uko yarari nshobora kuba nibeshye umurongo ni Yeremiya 15 murongo wa 16 mumbabarire nari nibeshye haranditswe hatya ati 15 murongo wa 16 ati amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye kuko nitiriwe izina ryawe Uwiteka Mana nyiringabo. Ndasubiramo Yeremiya 15 murongo wa 16 ati amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye kuko nitiriwe izina ryawe Uwiteka Mana nyiringabo. Ijambo ry'Imana rigira amasezerano mu buryo bukomeye cyane, niyo mpamvu uwakomoretse riramwomora, niyo mpamvu uhangayitse riramubwira ngo nimuhagarika imitima yanyu, niyo mpamvu iyo bigeze mu ntambara turasoma muri Zaburi intambara zakubanye nyinshi uri gutekereza ko birangiye, ariko iyo wasomye Bibiliya ugeze mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu wegura inkota y'amasezerano, ariryo jambo ry'Imana. Iyo waryize rero, iyo warihaye umwanya, Imana igenda ikwibutsa ikagusukira amasezerano yayo bikamera nka ya mvura y'umuhindo n'iyitumba imanukira kugira ngo isomye ubutaka kandi yeze imyaka. Mu gitabo cya Zaburi 27 handitswe aya magambo: intambara zakubayeho hirya no hino, abantu bakuvuze yenda, bagushinja ibinyoma, abandi bakuvuyeho, ese wateraganwe, intambara z'uburyo bwose zakujeho, ibibazo by'uruhuri by'abana, ibyo mu rugo, iby'ubuhinzi, byose ugasanga waremerewe. Mu gitabo cy'ijambo ry'Imana muri Bibiliya, iki gitabo nyine gikwiriye kwigwa, kirimo ibisubizo byose, haranditswe muri Zaburi 27 umurongo waho ni uwa 3, haranditswe hatya hati kubahageze reka dufatanye kugira ngo dusome Zaburi 27 umurongo wa 3 ati naho ingabo zabambira amahema kuntera umutima wanjye ntuzatinya, naho ingabo zabambira amahema kuntera umutima wanjye ntuzatinya, naho intambara yambaho no muri yo nzakomeza umutima. Uzumva ko uzakomeza umutima kandi bikarangira. Niyo mpamvu Bibiliya ikora hose. Kubw'ibyo Bibiliya yongera ubwenge ikakubwira ko utege ku mutima we aruta utsinda umudugudu. Bibiliya ikubwira ko guceceka ari byiza. Bibiliya ikakurangira ko kwiriye kuvuga umanje watekereza ibyo ugiye kuvuga, yigisha ubwenge. Bibiliya ndetse n'umwigisha wayo niwe munyabwenge isi yigeze kumenya, ari we Yesu Kristo. Abarikurikiye bagiye bakora ibitangarirwa, ndetse Yesu muri iyi si ntiwagaragaje inyigisho za Bibiliya kandi akazigisha mu jambo rye, abinyuriye no mu bikorwa, agenda twereka uko dukwiriye guhagarara, maze abantu bakamenya ko Bibiliya ifite isano ikomeye cyane no kugira ubwenge. Igihe cyo injiji z'abarobyi ngo zabanaga na Kristo ngo bazi ko batekeje ko zakomeje kubinjije, igihe Kristo yajyaga mu ijuru ngo barababajije, bumvise ko bavuga bashize amanga, bumvise ko bavuga amagambo yabo atomoye neza, bumvise uko badatukana ababasubije, ababatutse ngo nabo babasubize, bazi ngo bibuka ko babanaga na Yesu, kuko kubana na Yesu byungura ubwenge. Kubana na Yesu rero tubana n'ijambo rye, tukaba tubanye nawe. Reka rero tugane mu gitabo cyitwa Kugana Yesu, twumve uko Bibiliya yungura ubwenge. Bantu b'Imana, iki gitabo yaba cyahabwaga umwanya, hari byinshi byahinduka mu miryango, hari byinshi byahinduka aho umuntu atuye, hari byinshi byahinduka mu gihugu kimwe cyangwa ikindi. Ibyo byose byaterwa n'uko abantu bahaye umwanya iki gitabo. Iki gitabo Bibiliya ni igitabo gisobanura kandi kikagaragaza uruhare mwene muntu akwiriye kugira, kugira ngo nawe acungure ubugingo bwe. Ndasoma Kugana Yesu page 67 niho ndi buhere, 67 ngaha haranditswe hatya ati page 71 haranditswe hatya ati nta cyaboneka cyabasha kungura ubwenge bw'umuntu no kwiga nko kwiga ibyanditswe byera. Nta kintu cyaboneka cyabaho kuri iyi si cyabasha kungura ubwenge bw'umuntu nko kwiga ibyanditswe byera. Nta kindi gitabo cyera cyirabura cyaboneze gutekereza kwacu no kutwungura ubwenge nka Bibiliya.
ntacyo ntacyo nirimo amategeko rega yisigenderaho mwese nti bakunda umujura mwese nti bakunda umusambanye mwese nti bakunda indimanganye ayo ni amategeko ari muri bibiliya ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ni itegeko rya bibiliya mwese ingiyi turimo ntago bakunda bicana oya barabyanga mwese ingiyi turimo nti bakunda basuzugura ababyeyi iyo ubonye abana basuzugura ababyeyi birakubabaza nabandi bana nabo birababaza bibiliya nishobora kuba igitabo mboneza mubano nishobora kuba igitabo gishobora kugirwa mu muryango kikagirwa mu gihugu kikagirwa tuzengurutse abantu bakagira imico myiza bakajya n'ubwenge bwiza hano haritse ngo nta kindi gitabo kera kirabura cyaboneka cyaboneza gutekereza kwacu no kutwungura ubwenge nka bibiliya iyo abantu bigaga ijambo ry'Imana uko bikwiriye ahabanditse nabi iyo abantu bigaga ijambo ry'Imana uko bikwiriye bagira ubwenge bushyitse bw'inditwe iyo abantu bigaga ijambo ry'Imana uko bikwiriye bagira ubwenge bushyitse bw'inditwe n'ingeso nziza bakanamba no gushikama batajegajega nubwo yameze batyo arimbarwa muri iki gihe cyo turimo impamvu ni iyihe ni ukutiga bibiliya bibiliya mbese bisa nk'uko Mose yajyaga ajya kubonana n'Imana yagaruka ubwiza bwo mu maso ye bugatuma abantu bamuhunga kuko bamubonaga bakenda bakumva bagiye gupfa Mose akitwikira yakwitwikira uko iminsi igenda ishira kwa kuba yarabanye n'Imana n'umucyo ugenda ugabanuka abantu bakabasha guhangara kureba mu maso ye umuntu usoma bibiliya agasoma ibyanditswe byera kandi reka nambabwire akaba nayo ifite akayigendana hari aho ajya kutera amahane akibuka ko afashe bibiliya turaza gusoma n'amagambo atubwira ngo ujye uhorana bibiliya yawe ngo ukubonye umwanya ujye ugenza ute ujye uyisoma reka mbabwire urugero ninde muri mwe waba ufashe bibiliya atya yarangiza akaba yayitwaye iri kugaragara nuko konvoyeri nuko bitakiriho ngiye gutanga urugero rwa kera akamwongeza akamwongeza akarenzaho ijana nuko yarangiza agatera amahane agakambya agahanga afite na bibiliya ya bibiliya igendera kubwira ngo ceceka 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 emera guhomba bitewe n'iki kugenda na bibiliya biri gucika ahubwo kugenda na telefone into nini nibyo bimaze kuba ibigezweho rimwe nigeze nzinduka kare kare ngiye ahantu mvuye mu rugo ndazinduka kare kare ngeze aho ngaho mba mpuye n'abapolisi hari habaye umukwabo baba baramfashe hagarara zana ibyangombwa ndika bakaba nsanga ntaranga muntu mfite ndongera ndika bakaba nsanga ntaranga muntu mfite barambwiye ijambo rimwe rikomeye barambwiye ngo ugire telefoni nini n'intoya ubyibuke wibagirwa iranga muntu ijambo bambajije ndareba sinayibagiwe nicara aho ngaho mpamagara mu rugo banzanira iranga muntu icyo nshaka kugira ngo mvuge ni uko umuntu yibuka byose ubu ngubu naho ugiye ukabura umukirisito ariko kwibuka kuri bugira amasaha ya pose kwibuka kwaho ugiye ushobora kuba uri bubona umwanya kwibuka ko ushobora gusoma isomo kwibuka kuri uw'Imana ko ari cyo gitabo gitunze ubutunzi bukomeye buruta ubw'isi butunze ibyo byabaye bya kera hari akagozi bita agatampera ubundi agatampera karimo tubiri hari ako kwicaraho hari nako gushyira kuri bibiliya ko si agatamperara ko mutari gusubiza bara nako ni agaki umuntu wari ugafite mwihangane kuba ngiye kuvuga izina ntacyo biri umutwara umuntu wakundaga kukagira ariko ubanza nawe katakiri hahari neza ni enke karakariho aha enke we kagenza gute gahoraho n'agashakoshi kaba kagenje gute kaba kari nk'ahangaha ariko benshi bari badufite ntago nzaho twagiye no mu gikapu nta karimo mu gasakame nta bibiri irimo mu gikapu kinini nta irimo ahubwo umuntu kugenda ari smart yegamye gutya gusa oya hindura imico bibiliya ni igitabo cy'ubwenge gikwiriye kuba iruhande rw'umuntu bitewe n'uko iyi si ibyiza turabyiga ariko ibibi birizana hora ni byiza kugira ngo bikugumemo kandi turaza no kubibona hano mu kanya hano haratubwiye ngo iyaba abantu bigaga ijambo ry'Imana uko bikwiriye bakagira baba bagira ubwenge bushyitse bw'inditwe n'ingeso nziza bakanamba no gushikama batajegajega nubwo abeze batyo arimbarwa mu gihe
anibarwa muri iki gihe. Usoma ibyanditswe byera hubutse ntagira icyo yunguka cyane. Umuntu yabasha gusoma Bibiliya yose agaheba ibyiza byayo ntafutukirwe ndetse n'ubwiru bwayo bukomeye buyihishemo. Gusoma umurongo umwe gusa ukawiga ukawugeza aho wumva neza ugashaka icyo uhuriyeho n'inama y'agakiza, nibyo biba birushijeho gusoma, nibyo biba birushijeho, nibyo biba birushije gusoma ibice byinshi. Ntugire icyo ukurikiye, ntugire n'icyo wunguka. Ujye uhorana na Bibiliya yawe, nubona umwanya ujye uyisoma, ujye ugerageza ndetse kwibuka amasomo mu mutwe. Niyo uri mu nzira wabasha gusoma umurongo umwe ukawitoza no kuwutekereza igihe ugenda, ibyo bigatuma bihinduka nka kamere yawe. Ndasubiramo hati, ndeka mpere haraguru hati, ujye uhorana Bibiliya yawe, nubona umwanya jya uyisoma, ujye ugerageza ndetse kwibuka amasomo mu mutwe. Niyo uri mu nzira wabasha gusoma umurongo umwe, uri muri kwasiteri, uri kugenda, uri mu nzira, uricaye, uri muri gari ya moshe, uri mu ndege, ukawitoza no kuwutekereza igihe ugenda, ibyo bigatuma uhinduka nka kamere yawe. Wa murongo kubwo kuwitoza ugahinduka iki? Kamere yawe. Hari igihe najyaga mbaza mu materaniro turi ahantu, ni ariko nkakunda kubikora amaterano y'abasore, ni umusore urukumva za amasomo 50 mu mutwe nahaguruka, oya ntimuhaguruka, ntumusore urukumva azi amasomo 50 ni yicare hakabura n'umwe wicara, umusore urukumva za amasomo 30 ni yicare bose bagahagarara, umusore urukumva za amasomo 20 ni yicare bose bagahagarara, 10 ukabona hicaye nka 2. Aha, urukumvu za 5 ariko dukuye maya amasomo akurikira nawe ni yicare. Tugakuramo Yesaya 8:20, Yohana 3:16 no kuva 20. Nitangira igice cya mbere umurongo wa mbere. Urukumva ayo masomo tuyakuyemo hari irindazi. Nawe ni yicare. Nawe abandi bari bicaye akavuga ati iyo yakuramo ntabwo twari kuyabona. Yohana 3:16 kuva 20 mu mategeko itangiriro gice cya mbere umurongo wa mbere, mbere na mbere Imana yaremye muri Yohana, nuko wayakuramo nabwo umuntu agasigara nta kintu kirimo. Ariko kubindi kuzindi ngingo urebye ama password abantu basigaye bazi yinjira muri telefone mu byumba runaka, password ya email, password ya Instagram, password ya WhatsApp, password ya Twitter, password ya telefone ubwayo mwimbere, password ifungura kugira ngo utamwinjira no muri WhatsApp, hakaba mindi password iyinjira naha hirya, hakaba minzu kandi zose zifite amakode atandukanye, akamenya kuzifata mu mutwe, ariko iby'agaciro ugasanga nta somo wayo. Noneho mu basore bari hanze ahangaha handiho mwihangane kwa mvuza abasore, nuko ari bo bagifite ubwenge butoto, ugasanga z'abakinnyi b'umupira yewe nuko yenda mu bagorozi atarimo babazi nka gutyo batanabamo, ariko hari umuntu uje wumva akavuga iby'Iburaya, akavuga abajya mu gice cya mbere ngo nimba ari bande nabandi, akongera akavuga nabandi nawe mu yindi kipe, akagaruka n'uwo mu Rwanda, ugasanga z'abantu nk'ijana n'amazina yabo n'ibitego ngo batwaye naho batsinzwe no muri bibiri ngo bahiheruka kugitwara ngo muri 2022, ukumva ni ibintu byazi biri hafi, ukibaza uyu muntu akozwe mu ki cyokoze. Isi nayo igisukumuka ngo hari impano zapfubye zari gukorera Imana kandi mu bushobozi bukomeye. Pawulo rero yari afite impano ikomeye ngo Imana ibonye kuko igiye gukorera Satani mu buryo bukomeye imukuzaho amaboko akomeye. Pawulo yari umuhanga kandi Pawulo yarashoboye byinshi, nawe wahinduka nka Pawulo. Hano muri iki gitabo rero handitse ngo ujye uhorana Bibiliya yawe, nibwo hepfo handitse ngo ntabwo twabona ubwenge tutitaye ku bushaka dufatanije kwiga no gusenga. Ibyanditswe bimwe kuko byoroshye ntawananirwa kubyumva, ariko rero hariho ibindi biruhije bitabasha gusobanukirwa ubisoma atitonze. Ibyanditswe bimwe bikwiriye kugereranywa n'ibindi byanditswe, dukwiriye gushakashaka no gutekereza twitonze kandi dutuje, uwiga atyo azabona inyungu cyane. Umutwe w'amagambo turi kwiga natubwira ngo inyungu zo kwiga Bibiliya.
inyungu zakuramo rero nta zindi no kugira urugo rwiza, ikindi ni ukugira inshuti, ikindi ni ukugobokwa kuko nawe wari waragobotse. Erego yugoboko wa wigirira neza, yugoboko wa wigirira neza. Ikindi nuko nanone bizaguha bashiki bawe na beneso b'Imana yaguteguriye muhuje umurongo w'ibyanditswe byera, ikabaguha ikaguhemba muri isi incuri ijana, kandi yarangiza ukazahabwa n'ubugingo buhoraho. Ni ibihembo by'inkubirane, ni ibihembo by'ibihekane bizabikurikirwa n'ibindi. Reka ngere imbere bantu b'Imana, ndashaka kugira ngo nsobanure rya jambo ryatubwiye ngo amagambo yawe yarandyohe maze kuyarya. Muri Yeremiya ndashaka gusubira muri somo bitewe nuko iri somo rihetse byinshi. Yeremiya 16 umurongo 15 umurongo wa 16, hari impamvu tubiye muri somo no kugira ngo tubanze turigereranye n'andi masomo tugiye gusoma. Yeremiya 15 umurongo wa 16 hati: amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya, maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye, kuko nitiriwe izina ryawe Uwiteka Mana Nyiringabo. Amagambo y'Uwiteka akwiriye kutubera ibyo kurya. Ibyo kurya, ikibazo ninde warya undagahaga bibaho? Ababyeyi nibo bajya babwira abana ngo baratorera mubere, nibyo koko? Ariko se natwe twabaye bakurura, ubwo umubyeyi yarya natwe tugatorera mubere, byararangiye. Umubyeyi yariye umwana atorera hehe? Ubwo ariye umwana ntarye we yakonka, nibyo? Ntago dukwiriye gucuka, ntimubona ko dukwiriye gucuka? Kuba umuntu ari mukuru mu jambo ry'Imana, uzi gusoma n'icyongereza n'igifaransa n'ikinyarwanda n'iringara byose ubizi, ariko ukaba umeze nka kakana gatorera hehe mu ibere? Ibyo mvuze ntago biri kumvikana. Dore ni ukuvuga ngo ni umuntu wariye, weho akagenza ate? Akagushyirira ku ruhande ati ngwino ye mugabo, ngaho nawe uragenza ute? Uratora nawe ye mukobwa, ngaho genza ute? N'umukobwa uzi gusoma n'umubyeyi uzi gusoma akazategera, warangije na kaminuza na masters, akazagera ategereza kugira ngo atorere hehe mu ibere? Cuka wamaze kuba mukuru, sibyo? Imyaka umaze irahagije kugira ngo ube waracutse. Umuntu acukira imyaka ingahe? Inyana icukira imyaka ingahe? Umwe iba yavuye kuri nyina, nibyo? None umuntu kuki we mu by'umwuka ashobora guhora kubere akazarisaziraho? Jya usoma nibwo uzaba umaze kuba mukuru. Reka tubisome mu gitabo cy'Ufuzuye Byose. Hatubwira aya magambo akurikira: gusoma Bibiliya bizaguha ubwenge. Gusoma Bibiliya ntabwo bivuze ngo ntuzaterana, ariko ijambo rizaza riduhugurane. Ejo azasoma nawe ugenje ute? Usome. Navuga ikintu wumve ko atari cyo, umubwire uti aho ngaho ntabwo ari byo. Nanabivuga uko bitari, umubwire uti ejo uzakosore kuko hasomye nabi aho bavuze ntabwo ariho. Kugeza igihe cy'umuntu azagera avuga ngo nimwakire mumweho mwese ngo dushimire Imana ngo ubwo ngo turanyoye, koko warasomye? Umuntu ukafata igikombe ngo aragishimira ngo aravuga ngo nimwakire mumweho mwese utaho utanyoye? Mese iyo ni Bibiliya kandi uyifite kandi ngo ariho ibyanditswe? Mese yarabanokesheje? Ibyo ngibyo ni ibigaragaza ko uko urwo rugero rwo rugaragara turubona, niko n'abandi bo hasi bagenda bagwingira binyuriye mu kudasoma ibyanditswe byera. Turasoma igitabo cy'Ufuzuye Byose, urupapuro ndarubabwira mpageze. Ufuzuye Byose haranditswe hatya hati: Ufuzuye Byose haranditse amagambo akurikira. Ni amagambo meza cyane, cyokoze ni maremare. Ufuzuye Byose ku rupapuro rwa 381, umunyagisenyi ashobora kumfasha akaza kuturangira paje y'Ikinyarwanda kugira ngo ab'Ikinyarwanda baze kuyibona. Haranditse ngo: tout comme notre vie physique est entretenu par des aliments, notre vie spirituelle dépend de la parole de Dieu. Nkuko impagarike yacu y'umubiri igizwe cyangwa se ibeshejweho n'ibyo kurya, niko n'imibereho yacu y'iby'umwuka ibeshejweho n'ijambo ry'Imana. Ufuzuye Byose ni mu gifaransa ni magana, mu gifaransa nkuko nawe mbabwiye ni dekandere kugira ngo baze kuyaturangira. Ndabona igitabo ntacyo mfite hano, ni iki? Katurebe ko ari cyo. Ndabona atari cyo hano,
reka dukomeze baraza kubireba bitonze ngiki nakibonye haranditswe hari cyati nkuko impagarike yacu ibeshejweho nibyo kurya niko n'ubuzima bwacu bw'iby'umwuka bibeshejweho n'ijambo ry'Imana chaque âme doit le servir pour son propre compte la vie qui réside dans la parole de Dieu buri muntu wese akwiriye kwakira ku giti cye ubugingo buba mu jambo ry'Imana nukwigirayo nukwivomera hefa ati de même que pour être nourri chaque doit manger pour son propre compte de même si nous devons recevoir personnellement la parole de Dieu nuko umuntu agomba kwigaburira agomba kurya kugira ngo yigaburire agaburire umubiri we ku giti cye uko niko natwe dukwiriye kwakira ku giti cyacu ijambo ry'Imana bidaciye mu bindi 3326 mu Kinyarwanda hepfo ati il ne faut pas se contenter de le recevoir par intermédiaire d'une autre personne ntitugashimishwe kwakira ijambo ry'Imana binyuriye mu wundi muntu so contente ngo tunyurwe nabyo gusa oya ngo babwirije ngo ubwo twabifashe oya araho Imana byari gukomeza bikaba nkuko mu mwaka w'umwijima amateka bibiri yasomwaga na padiri gusa abandi mwese mugataha ariko Imana siko yabishatse yashatse ko buri wese yigererayo hepfo ati il nous faut étudier la bible avec soin birakwiriye ko twigana bibiri y'ubwitonzi andemanda a Dieu l'aide du Saint-Esprit dusaba Imana umwuka wera pour que nous puissions comprendre sa parole kugira ngo tubashe gusobanukirwa ijambo ryayo nous devrions choisir un verset et concentrer notre pensée sur son contenu afin de découvrir la pensée que Dieu y a cachée à notre intention hati dukwiriye gutoranya umurongo umwe ngo maze twangire tukawigana ubwitonzi kugira ngo tubashe kuvumbura igitekerezo Imana yaduhishiyemo nous devrions réfléchir là dessus jusqu'à ce que la pensée soit assimilée et que nous sachions ce que dit le Seigneur dukwiriye kuzu uwo murongo tukawutekerezaho kugeza igihe cy'icyo gitekerezo cy'Imana yashatse ko tumenya tugisobanukirwa tukamenya icyo Imana yashaka kutubwiramo kubw'ibyo rero kwiga bibiliya bihindura imico y'umuntu kwiga bibiliya bihindura umuntu mwiza kwiga bibiliya biguhesha ingorano zo muri ubugingo kandi kwiga bibiliya bikagutegurira na hazaza nakaga kuba ufite bibiliya ukamara icyumweru ukamara ibyumweru bibiri utayisoma nakaga kubutunze biri imyaka 20 ariko bakubaza ngo umugani w'umubibyi ukareba hejuru bakubaza ngo Yohana 3:13 handitse ngo iki ukareba hejuru yemwe reka nshimire abakoloni babayeho bakazana ubukoloni bazanye no kwigisha ijambo ry'Imana barabazaga byo bita mu gice bahoza ngo bibiliya ni ikintu ugasubiramo ukabifata mu mutwe ngo bakakubaza ugiye kubatizwa ngo vuga ngo iki niki vuga iki niki vuga iki niki Yesu yasengeye ukahavuga bakumva ko hari iki hari akarimo ariko abantu b'iki gihe cyanone bitewe nuko haje kwizera akaba ari n'agakiza umuntu ashobora kubaho imyaka myinshi yarabatijwe ari n'umukirisitu ariko kandi ari ntibabura kujyayo na bibiliya azi gusoma no mu ishuri yarabaga uwa mbere reka tubabwire ngo hindura imico cyangwa se uhindure izina imico ni uguhindura imico yo kudasoma bibiliya guhindura izina ho ni ukureka kwitwa umukirisito kuko abantu bakuziho umuti ariko bagasanga nta muti ufite ubu kubeshya ubukwiriye guhindura izina nimba uri dogiteri ukaba nta muti ugira hindura izina iby'ubudogiteri ubireke noneho hano ijambo ry'Imana ritubwira iki ritubwira ko dukwiriye kwiga bibiliya twebwe ku giti cyacu kandi tugahagarara ku murongo tugashaka icyo Imana yaduhishiyemo ikindi nuko mu gitabo cy'ibivuze byose ku rupapuro rw'ijana na 23 atubwira ngo si Nathaniel avait pris le rabbi pour guider il n'ait jamais trouvé Jésus
iyo Natanaeli wo muri Bibiliya aza kuba yarafashe barabi kugira ngo abari bo bamuyobora ngo ntihari kuzigera abona Yesu c'est parce qu'il voulait voir et juger lui-même ahubwo nuko yashaka kwirebera no kwigenzurira ubwe qu'il devait un disciple nibyo byatumye abumwigishwa wa Kristo aujourd'hui beaucoup de personnes sont les tenir loin de bien par quelque parti pris ubu uyu munsi abantu benshi bashyizwe kure yibyiza kubwa gace kamwe babahariye iraseka tute troma si le vrai venir avoir byababera byiza bikababera nka Natanaeli nimba bashaka kuza nabo bakirebera on ne peut parvenir à la connaissance de la vérité aussi longtemps qu'on se confie à l'autorité humaine ntabwo ushobora kugera kukuri igihe cyari cyo cyose ukishikiriza ku butegetsi bwa mwene muntu cyangwa kuri mwe ku bwenge bwa mwene muntu l'exemple de Natanaeli dufashe urugero kuri Natanaeli nous devons étudier la parole de Dieu pour nous-mêmes et prier en vue d'obtenir rémunération du Saint-Esprit dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana ku giti cyacu twarangiza tugasengera kugira ngo tubone imurika ukumurikirwa guturuka ku mwuka wera il nous apercevra dans le lieu secret de la prière celui qui vit Natanaeli sous le figuier hati Imana izatubona turi gusengera mu rwiherero turi gusoma iyo bibiliya iyabonye Natanaeli ari munsi y'igiti cy'umutini natwe izatubona itwiyereke iduha umucyo uhagije bantu b'Imana kwiga bibiliya ubwo bibaye bikeya no gusohora kubuhanuzi mu gitabo cy'ubufuzo byasanditse ngo ubwo abantu bazaba biga byose uretse bibiliya gukuza k'umwana w'umuntu kuzaba kwegereje biga imishinga igacamo biga gutera inyanya bigakunda biga imbuto nziza y'ibigori bigakunda biga uko bazamuka bigakunda biga ubwubatsi bugezweho bw'ibisenge bicuritse n'ibidacuritse n'ibimeze ngo nk'ikibiriti ibyo byose bigacamo kandi bigakunda biga guca imihanda bigakunda biga amashuri bakayarangiza bakagereka yandi bigakunda ngo ariko bibiliya ntibone umwanya n'ubuhanuzi bwerekana ngo kuza kwa Yesu kuzaba kwegereje Bibiliya idahabwa umwanya n'abayize bikaba nka byanjye byo kuvuga ngo musome kugira ngo twumve ko hari icyo twunguka ariko Bibiliya itagiteruka ngo ifate umwanya mu mutima wa mwene muntu kuzaba ari gusohora kubuhanuza niyo mpamvu abantu batungurwa n'abantu benshi bamaze igihe biga ngo ariko bakumva ngo bakoze ibi ngo runaka ngo byanyuze guze ngo yakoze ibi kandi ngo amaze igihe yiga ntago byafashe byabaye inyuma ahubwo byashoboye gufata ni bya bindi bitahaye agaciro iby'Imana kuko iby'Imana iyo bihawe agaciro bitegeka iby'isi noneho rero hari icyo dukwiriye kwitaho ijambo ry'Imana ritubwira ko Bibiliya ikwiriye kuba igitabo kitwigisha mu bwana mu busore ndetse n'abantu bamaze kuba abagabo iyo bita lesson book n'amasomo dukwiriye kwiga mu mero yacu byanditswe mu gitabo cy'intambara ikomeye ku rupapuro rwa 1552 niba ntibeshye intambara ikomeye mwihangane yenda nyarebe ntago ndi butinde intambara ikomeye urupapuro ndumva ni 52 niho atubwira hati 39 paragraphe ni ya kabiri hati God designed the Bible to be a lesson book to all mankind in childhood youth and manhood and to be studied through all the time hati Imana yagenye ko Bibiliya iba igitabo cyo kwigirwamo aba kucyare kumuntu wari we wese haba mu bwana mu busore umuntu ari umugabo w'igikwerere cyangwa se ari umugore wijigija and to be studied through all the time kandi kikigwa ibihe byose uri umusaza ukakiga niyo mpamvu iha inama abakecuru uri umukecuru uri umusaza ukakiga niyo mpamvu biriha inama abasaza uri umukecuru ukakiga niyo mpamvu biri ifite inama iha abakecuru hepfo he gave his word to men as a revelation of himself Imana yatanze ijambo ryayo nk'ihishurwa ryayo ubwayo niyo yihishuriye mwene muntu noneho bantu b'Imana reka dutere intambwe dutekereza ibyiza by'Imana dushakaho ese kwiga bibiliya no kwiga ibindi ikiza ni iki nubwo ntashobora guhitiramo buri wese ariko ibyo mwisi birangirana n'imyaka katubihe 90 cyangwa 80 niko bimeze lisanse wari ufite doktora wari ufite amashuri imishinga wakoze ubushakashatsi wakoze birangiriraho ariko bibiliya yo uwo yejeje kandi wayimenye neza akamenya uko ari umukiranutsi yahindutse umunyabyaha nuko umunyabyaha ahinduka umukiranutsi nawe agahinduka umukiranutsi kubwo kwiga icyo gitabo no kukigenderamo
birangira kuri ya myaka ijana maze akabwirwa ngo hahirwa abapfapfira mu mwami ngo baruhuke imihati kuko imirimo yabije bakurikiye akazabwirwa ijambo rivuga ngo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho ku gitondo cy'umuzuka akazongera akazuka ngiki gitabo cy'umuntu ashobora kwiga kikagubwishingizi bwo mu gihe cyanone nubwo mu gihe cyahazaza kubw'ibyo rero birakwiriye ko tukiga tugiha umwanya mu gitondo mu muryango aha dutuye aha tuzengurutse tugasoma iki gitabo no mu gihe tugenda tukazajya tugenda tugitekereza wajya no kuryama ugatekereza ayo masomo yo muri bibiliya ukavuga utereka mpere mu tangiriro imana yaremye umuntu nyuma y'umuntu havuka umwana wa mbere ni Kayini havuka umwana wa mbere Kayini Kayini nyuma yaho havuka Abeli Kayini yica Abeli nyuma yaho havuka Seti Seti abumusimbura wa Abeli ibyo birakomeza kuri Seti niho havuye urubyaro rwubaha Imana naho kuri Kayini havuye urubyaro rutubaha Imana nibo bavundutsemo n'abatitondera amategeko y'Imana ngo baruhutse umunsi washaka kandi bagakora iminsi bishakiye abo nibo bene icyumweru n'indi minsi itandukanye abene Seti barakomeza habonekamo Noa Noa arakomeza ugakomeza nuvuga sinzira wari kwitekereza n'amasomo ugasoma imibereho ukatekereza imibereho ya Pahuro ugatekereza uko yabayeho uko yari umuhanga uko yahuye n'umucyo w'Imana ibyo byose bibiri kagira ibitekerezo bikomeye cyane mu bwenge bwawe kugira ngo ubashe guturisha umuvumba w'ibibi byivumba rwatanya muri iyi minsi yacu harimo guhangayika imitima harimo gutekereza ibyeje kuzaba ariko kandi bibiri ngo yigeze mu ntekerezo z'umuntu irayiturisha maze amasezerano n'Imana akugwira mu mutima wawe aba neza mu gitabo cy'ibyaduka byo minsi imperuka reka mpagere kuko ndi kubarangira ene amagambo amwe namwe atandukanye ibyaduka byo minsi imperuka ndabaha page imwe page ni 70 haranditswe hatya hati ibyaduka byo minsi imperuka ndabaha amagambo agaragaza uko dukwiriye kwiga ibyanditswe haranditse hatya hati page 70 paragraph 210 Abakristo bakagombye kwitegura ikintu giteye ubwoba kigiye gutungura isi bidatinze kandi uwo mwiteguro bakagombye kwiheshwa no kwihatira kwiga ijambo ry'Imana no kugira umwete uhoraho wo guhamanya imibereho yabo n'amahame ya Bibiliya abazaba barashikamishije imitima yabo mu kuri kwa Bibiliya nibo bonyine bazakomeza gushikama mu rugamba rukomeye ruheruka abiga ibyanditswe bashyizeho umwete kandi bakaba baramaze gukunda ukuri abo nibo bonyine bazarindwa ubushukanyi bukomeye bwigaruriye isi abantu bacu bakeneye gusobanukirwa n'amahame y'ibyavuzwe n'Imana bakeneye kumenya akantu kose k'amahame y'ukuri kwahishuwe azabiteguza guhangana n'ibigiye kwisuka ku isi akanabuza gutwarwa n'imiyaga yose y'imyigishirize paragrafe ya 117 kabariho nihutira nimurimbisha ubwenge bwanya amagambo y'agaciro ya Kristo aruti feza n'izahabu ubwenge burimbishijwe nayo masomo ameze nkuko dusoma igitabo cy'umugenzi mu gitabo cy'umugenzi harimo aho twumva ngo mu Kristo ngo nuko ngo aragwa ngo paroni ngo agiye kumuhorahoza ngo nuko ngo asingira inkota ye ngo asingira inkota ye ngo abayicumya paroni siko dusoma ngo arangira amubwira ngo wamwanze wangiye kunyishima hejo ningo nzagenza gute ningo sinzarambarara ubwo murukumva inkota yari ikimbese ijambo ry'Imana naho yageze agiye guhorahozwa n'ubwihebe iby'Imana agiye kubivamo arangira avuga ati se reka mere nka Pawulo nakuvuye nkajya kurinde ko ari ufite amagambo y'ubugingo ubwo nawe ukongera ukeguka si naho byagenda kose nubwo abizera batansura nubwo yenda bo dusengana bamvuga nubwo yenda bakumva inkuru z'impuha bakazinyomekaho nubwo nawe nibinci intege nubwo naba nararwaye ntihagire ingeraho ariko ibyo bizatuma reka nkomeze nkomere nubwo data na mama bazandika witeka zandarura niyo mpamvu biri ifite byinshi muhorane bibiliya ntoya igihe muri kumurimo maze buri kanya kose mubonye mukungukiremo mufata mu mutwe amasezerano y'agaciro igihe kizaza ubw'abantu benshi bazimwe ibyanditswe ariko nibiryo jambo ryaranditswe mu bwenge nta muntu uzashobora kuribambura mwiga ijambo ry'Imana mwibutse amasezerano aririmo kugira ngo ubwo tuzamburwa bibiliya zacu tuzashobore kugumana ijambo ry'Imana ari amagambo ari mu mutwe wacu noneho rero bantu b'Imana biradusaba ko tugendera mu kuri ku ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ufuzuye byose
page 180 mu gifaransa handitse ngo nta kindi kintu ijuru ryabasha gutanga basomye arabakunda cher lecteur rivuze abasoma imana irabakunda mu byashwe naho biranditse ngo hahirwa bumva hahirwa abasoma amagambo yo muri iki gitabo hahirwa n'abagenza gute nabumva nukumva hariho nuwasomye ku gusoma niyo nimero ya mbere ariko kandi no kuba wumvishe yaya ndi basomye ni nimero ya kabiri cyokoze reka mvugire ijambo ugiye kugura imyenda muri Afrika hariho ibyo bita first hand numwe nduvuye mu ruganda kabari ugiye kwambara bwa mbere ariko hariho niyo bita second hand nuwo bambaye barangiza bakawufura barangiza kongera kawugurisha siko bimeze yose iyo bayambaye bararimba ariko biterwa na mikoro buri wese yakigire ku ruganda umwenda ugasohoka mu ruganda nawe ugenze ute nawe wambara first hand rero ni ugusoma ibyanditswe byeraweho ku giti cyawe second hand ni ukuba wasoma bagasoma ukumva utagize ayo mahirwe uri kure y'iyo bibiliya utanayizi utazi n'ibyari byukumva biragushimisha utaragira numwe n'igitekerezo cyo kuyigura ukavuye muri uyu mubiri ibyo bizagufasha reka tukubwire ngo noneho rero urarakirwa gusoma mu gitabo cy'intambara ikomeye ku rupapuro rwaho rwa 33 muri chapitre 37 paragraphe ni ya mbere haranditse ngo musanga amategeko y'Imana n'ibihamya nimutavuga iwuhanye n'iryo jambo nta museke zabatambikira mu gifaransa haranditse ngo la parole de Dieu est donnée au croyant comme souffle garde contre les faux docteurs et les esprits séducteurs ijambo ry'Imana ryahawe umwizera ngo rimubere ingabo imukingira bigisha ibinyoma n'imyuka iyobye kubw'ibyo rero umuntu wari we wese udashaka kugira ngo atayoba akwire gufatira ijambo akariho umwanya kandi akaryiga kugira ngo tazabasha kuyobywa n'ubucakura bwigaruyise mu gitabo cy'intambara ikomeye cy'ikinyarwanda ku rupapuro rwa 69 hatubwira amagambo nasoma ndetse ngana no ku musozo aya magambo intambara ikomeye 600 intambara ikomeye 39 hatubwira aya magambo avuga atya ati intambara ikomeye 69 haranditswe aya magambo nifuza gusoma ku mugabo witwa Wiklef haranditswe aya magambo avuga atya ati nyavaho ndetse ndavaho tugana no ku musozo haranditswe hatya ati 69 Wiklef yabaye umwe mu bagorozi bakomeye ku byerekeranye n'ubwenge mu bitekerezo bitunganye mu gushikama kukuri ndetse no mu bushizi bw'amanga mu kurwandira ukuri bake cyane bo mu bagorozi bakurikiyeho nibo babashije kugera ku rugero rwe umugorozi wabimburiye abandi yaranzwe n'imibereho itunganye kudakebakeba mu kwiga no mu murimo yiyemeje ubunyangamugayo urukundo rwa Gikristo no kuba umwiringirwa mu murimo we nyamara yarameza atyo mu gihe cy'umwijima w'icuraburindi mu bwenge n'imyitwarire mibi y'abantu bariho mu gihe cye imico ya Wiklef ni igihamya cy'imbaraga yigisha kandi hindura y'ibyanditswe byera Bibiliya niyo yamugize uko yarameze Bibiliya niyo yagize Wiklef ko yarameze umwete wo kwakira ukuri gukomeye kwahishuwe utera imbaraga ubushobozi bwose bw'umubiri kandi ukabihindura bishya uwo mwete utuma ubwenge bwaguka intekerezo zigakanguka kandi gushyira mu gaciro bikagera ku rugero rukwiriye kwiga Bibiliya bizatunganya buri ntekerezo uko umuntu yiyumva ndetse n'imigambi ku rwego rutagerwaho n'indi myigiri yariyo yose hano kuri isi bitera kugira imigambi ihamye ukwihangana ubutwari n'umurava bitunganya imico kandi bikeza umutima kwiga ibyanditswe ubishikamiriye bituma intekerezo z'umwigishwa zihuzwa n'ubwenge butagerwa abantu bo ku isi bafite ubwenge bwinshi kandi b'abanyamurava ndetse n'abagendera mu mahame atunganye bibahesha ubwenge ndasubiramo abantu bo ku isi bafite ubwenge bwinshi kandi b'abanyamurava ndetse n'abagendera mu mahame atunganye bibahesha ubwenge butabasha gutangwa n'inyigisho ikomeye ituruka ku bucura bwenge bw'umuntu guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo
guha abaswa ubwenge. Ndasubira kuri paragrafe yo haraguru. Uwo mwete utuma ubwenge bwaguka, wari wo gusoma Bibiliya, intekerezo zigakanguka, kandi gushyira mu gaciro bikagera ku rugero rukwiriye. Kwiga Bibiliya bizatunganya buri ntekerezo, uko umuntu yiyumva, ndetse n'imigambi ku rwego rutagerwaho n'indi myigiri yariyo yose. Aha harimo ikosa mu myandikire. Uko umuntu yiyumva ndetse n'imigambi ku rwego rutagerwaho, ntago ariko mu gifaransa havuga cyangwa mu ndimi z'amahanga, n'indi myigiri yariyo yose, bitera kugira imigambi hamye, kwihangana, ubutwari n'umurava, bitunganya imico. Uko ni kwiga Bibiliya kandi bikeza umutima. Kwiga ibyanditswe ubishikamiye bituma intekerezo z'umwigishwa zihuzwa n'ubwenge butagerwa ari bwo bwa Kristo. Reka rero tubabwire ngo ukirefu imibereho ya Bibiliya yabaye imibereho ye aragije umugere umugorozi ngo utarigeze wabaye intwari ku buryo abagorozi bamukurikiye babaye imbarwa bagize imico nk'iyo bitewe n'uko Bibiliya yahinduye imibereho. Muri uyu mugoro reka buri wese agire uyu mwete nk'uko Pawulo yabivuze igihe cyo yabwiraga Timoteyo, maze aramubwira ngo kugeza ubwo nzaza ujye ugira umwete wo gusoma no kwiga. Kugeza ubwo nzaza ujye ugira umwete wo gusoma no kwigisha ijambo ry'Imana. Nduka kabiri rwa Timoteyo 2:15. Ujye ugira umwete ntago ariho mumbabarire ni rwa mbere rwa Timoteyo 4:13. Haranditse ngo kugeza aho nzazira ujye ugira umwete wo gusoma no guhugura no kwigisha. Ijambo Pawulo yahereyeho ni ukumubwira ngo kugeza ubwo azagaruka kugera kumureba ajye agira umwete wo gusoma. Mu gitabo cyufuze byose nababwiye ngo kurupa rwa 1480 handitse ngo basomye arabakunda. Niyo mpamvu n'amahirwe yo mu byahishwe handitse ngo hahirwa abasoma. Reka uresa agire uyu mwanya yongera aterura ibitabo bye, yongera ajye mu materane afite ibitabo bye, yongera asome Bibiliya, asome uko ubuhanuzi kugira ngo asobanuze. Kuko mu gihe cy'aba Ellen White ngo kugira ngo bagere ku mucyo ngo bajyaga bakesha amajoro biga ibyanditswe byera ngo bagere ku murongo badasobanukiwe, aho batari gukomeza imbere batawumvishe ngo Ellen White akabona ubujya mwiyereko, bajyaga bakesha amajoro biga ibyanditswe byera umurongo ku murongo kugira ngo bagere ku kuri nyako kugiye cyuturimo. Reka nawe wiga ibyanditswe byera kugira ngo kuyobora urugo, bitunganye imibereho yawe, bitegure ubuzima bwo muri iyi si ndetse n'ubuzima bw'ahazaza mu izina rya Yesu. Abadukurikiye wenda basanze twatangiye bakaba bahageze nyuma, namwe turabakiriye, kandi abagize gukurikirana ijambo ry'Imana namwe turabishimiye cyane. Kubwa amagambo meza twigaga yatubwiraga ngo inyungu zo kwiga Bibiliya, mwumvise abakurikiranye ko kwiga Bibiliya bifite inyungu. Icya mbere, biha umuntu ubwenge, biha umuswa kujijuka. Atubwiye ko iyo umuntu yiga Bibiliya ngo ajye agira ubwenge bumeze nk'inditwi, ubwenge budaterurwa, ubwenge bwumva, ubwenge busobanukirwa. Iyo wiga Bibiliya iragutunganya, igatunganya imico yawe, igatunganya imivugire yawe, igatunganya imyifatire yawe, igatuma ubana neza n'abandi. Ibi rero ni igitabo kidakundwa na benshi bitewe na Satani ukitwangisha, kuko azi inyungu abakiga bavanamo. Batweretse Wycliffe ngo yari afite imico y'indashyikirwa ngo kandi nta kindi cyari cyaramugize gityo uretse kwiga Bibiliya. Muri iki gitabo cy'intambara ikomeye ku rupapuro rwa 2048 basobanuye amahirwe y'abantu basoma, barandika bati arandika ati hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi Virgil, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo. Noneho bagiye kubisobanura, hahirwa usoma, warahirwa amagambo y'ubuhanuzi, hahirwa n'abayumva barangiza bakitondera ibyanditswe muri byo, hahirwa usoma. Hariho abantu batazasoma, abo nta mugisha bafite.
dusanze havuga ko hahirwa umuntu usoma udasoma nta mugisha cyo ni cyambere hahirwa bumva hariho nanone bamwe banga kumva ikintu cyari cyo cyose cyerekeranye n'ubuhanuzi abagize iryo tsinda nabo nta mugisha bafite bwo no kuvuga ngo hahirwa usoma ariko abanga gusoma nta mugisha hahirwa bumva abanga kumva nta mugisha arongera ati ego ati iryo tsinda nta mugisha bafite kandi bitondera ibyanditswe muri icyo gitabo abantu benshi banga kumva imiburo n'amabwiriza biri mu gitabo cy'ibyahishuwe nta muntu n'umwe muri abo bose ushobora kwitega kubona imigisha yasezeranwe abantu batitondera nabo nta migisha bazahabwa yasezeraniwe abumvira abakerensi ingingo zivuga ubuhanuzi kandi bakagira urwamenya ibimenyetso byavuzwe aha mu buryo bukomeye abantu bose banga kuvugurura imibereho yabo no kwitegura ukuza k'umwana w'umuntu ntibazagerwaho n'imigisha urumva ko umugisha ari ikintu gusoma ari ikintu gikomeye cyane ari ikintu twakwitaho ari ikintu twaha agaciro nta kintu gifite agaciro ko gusoma ijambo ni impamvu muri Zaburi horava ngo soma urya mwana atarakara iyo udasomye Yesu ajya arakara ubwo yaduhaye ijambo rye rero bavuze ngo tugomba kurirya nk'uko umuntu arya ibyo kurya bya buri munsi bimutunga ntabwo tugomba guhora dukanjakanjirwa rero basomyi nshuti nkunda uyu mwanya ni uwanyu kugira ngo akagahe kakubere ak'ingirakamaro bibiliya zararambitswe zijya zisomwa ku isabato gusa noneho nabyo bikamugora rero Imana idufashe tujye gusobanukirwa iryo jambo kandi turiha agaciro kugira ngo rifate umwanya w'imbere muri twe abadukurikiye rero reka tubibutse iyi nomero yo mugomba kutwandikiraho 0786 8 5 3 2 5 7 iyo niho watwandikira ubaze ikibazo usobanuze ibyo utumvise ariko Imana ibahe gusoma no kumva no kwitondera ngo muzabashe kubona ibyasezeranijwe arakoze umwigisha Imana imuhe umugisha kandi n'abandi babaye maso nabo Imana ize kubagirira neza murakoze reka twakire umubwi undi mwigisha reka noneho mbere yuko twakira umwigisha abari ku ikoranabuhanga baduha indirimbo kugira ngo iki cyigisho nivaho mwene data ukurikiraho araza afata umwanya nawe atugezeho ibyo Imana yamutekereye murakoze Bibiliya gitabo cyiza twahawe n'Imana rurema reka tukuvuge ibigwi mu by'ukuri urabikwiye gitabo kitagereranywa cyuje ubuhanga butangaje ugufite abafite byose kutagutunga n'ubutindi Bibiliya gitabo cyiza twahawe n'Imana rurema reka twe tukuvuge ibigwi mu by'ukuri urabikwiye gitabo kitagereranywa cyuje ubuhanga butangaje ugufite abafite byose kutagutunga n'ubutindi nicyo gituma tugukunda nuko tuzahora dukuye nicyo turi cyo uyu munsi byose ni wowe tubikesha
Uza muru genge bumunu akabumwe mubakome Niwo ewu tundinya kuri utagutunga nigihombo Uwe wemezu munya bda ukamuye ora munzira Kani ukamushika misha agakome amuru geno Uramazi ya marinyota ni wowe byo kujanya kuri ibi biturarikira byose ni bitega bitobotse Uwe mezu munya bya ukamuyobora mu nzira kandi ukamushika misha agakomera mu rugendo Uramazi ya marinyota ni wowe byo kujanya kuri ibi biturarikira byose ni bitega bitobotse Nicyo gituma tugukunda nuko tuzabadukuye nicyo turi cyo uyu munsi byose ni wowe tubikesha Uza murunge nk'umuntu akabumwe mu bakomeye Ni wowe butunzi nyakuri utagutunga n'igihombo Bibiliya umujyanama Bibiliya urumuhanyi Bibiliya urumurezi umwarimu w'igitangaza Uzuyemo ubuhanuzi butwereka aho tuvuye Aho tugeze n'aho tujya bikadutera kwitegura Bibiliya umujyanama Bibiliya urumuhanyi Bibiliya urumurezi umwarimu w'igitangaza Uzuyemo ubuhanuzi butwereka aho tuvuye Aho tugeze n'aho tujya bikadutera kwitegura Nicyo gituma tugukunda nuko tuzabadukuye Nicyo turi cyo uyu munsi byose ni wowe tubikesha Uza muri ubwenge bw'umuntu akabumwe mu bakomeye Ni wowe butunzi nyakuri kutagutunga n'igihombo Uwaguzo banukiwene zana jagwa muhuakanyi Ndetse n'inyigisho z'ibinyoma zitwara abatakuzi Abakumenye babinjiji kuko ubwenge buguhishwemo Abaguzo banukiwene zani bo banyabwenge bisi Uwaguzo banukiwene zana jagwa muhuakanyi Ndetse n'inyigisho z'ibinyoma zitwara abatakuzi Abakumenye babinjiji kuko ubwenge buguhishwemo Abaguzo banukiwene zani bo banyabwenge bisi Nicyo gituma tugukunda nuko tuzabadukuye Nicyo turi cyo uyu munsi byose ni wowe tubikesha Uza muri ubwenge bw'umuntu akabumwe mu bakomeye Ni wowe butunzi nyakuri kutagutunga n'igihombo Nicyo gituma tugukunda nuko tuzabadukuye Nicyo turi cyo uyu munsi byose ni wowe tubikesha Uza muri ubwenge bw'umuntu akabumwe mu bakomeye Ni wowe butunzi nyakuri kutagutunga n'igihombo Thank you.
Senge turagushimye data watwese uri mwijuru imbabazi zawe n'ubuntu bwawe byabanye natwe tugeze muri aya masaha tugihumeka utugiriye neza uduhaye ijambo ryawe izina ryawe ryera rihabwa icyubahiro tugusabye imbabazi ngo tubabarire ibyaha byacu byatubonetseho ibyanduje imitima yacu twirisha amaraso y'umwana wawe duhe kwizera ngo tubashe kwemerwa nawe dushimure urukundo rwawe tugiye kwiga amagambo y'ubugingo uduhe imbaraga zo kuyumva no kuyakira tubigusabye mu izina rya Yesu amen. Kongiye kubaramutsa mu izina rya Yesu Uwiteka bahire. Dushimiye Imana cyane uyu mwanya mwiza twongiye kugeramo gukomeza kwiga ijambo ry'Imana. Tumaze kumva icyigisho cy'ingenzi kitubwira akamaro ko kwiga Bibiliya. Tubonye ari igitabo cyiza kiruta ibitabo byose byo ku isi. Inyigisho zirimo ziruta inyigisho zose abisi biga kuko hari mu nyigisho itanga ubugingo buhoraho. Gusa igikomeye nuko umwuka wo kuyikunda bagabanutse cyane akaba dukwiriye gusenga kugira ngo nkuko dukunda ibindi byigisho ko dukunda amasomo atandukanye yo ku ishuri ko dukunda amakayi ko dukunda ibitabo birimo inyigisho z'ubumenyi n'iz'ubuhanga n'imibare uko turara ku ijoro dusoma abantu bandika bataryama bakeneye kugira ubumenyi bwisumbuye dukwiye gusaba Imana ikadufasha kugira ngo iyo nyota n'ubwo bushake bukunda ibindi niyo gukunda ijambo ry'Imana ize ntabwo gifite ururimi rugoye kumva ntabwo ari amagambo y'amayobera arimo adashobora gusobanuka ahubwo icyabuze ni umutima wiyumvisha akamaro kayo kandi mu by'ukuri abantu bayigize igitabo cyo kwiga yabagiriye akamaro gakomeye yabarindiye ahantu hakomeye birakwiriye ko cyane by'umwihariko nk'uko yabivuze umwigisha Imana idufashe urubyiruko rugifite imbaraga zo gusoma rukunde ijambo ry'Imana ariko hari inama natanga nuko abumva bitaryoshye bidafatika ngo ntibakarindire kuzatangira inyota yaje ahubwo bazatangire bimenyereze inyota izaza babifatanije no gusenga bagasaba Imana kubafasha mu by'ukuri ngo nibagerageza kubikora inyota izaza kuko nubundi hari ibiryo umuntu atamenye yabiryo akazabikunda niko n'ijambo ry'Imana ntabwo riryoheye kamere ariko abimenyereza kurisoma kuryiga gucukumbura Imana izabafasha nibagira ubwo bushake izabaha iyo nyota kugeza ubwo izababera igitabo kiruta ibindi byose abasomye amateka y'abagorozi hari abantu bakunze Bibiliya cyane bamarira mu buzima bwabo uriya mugabo yadusomeraga ntabwo yari umuntu utarize yari umuntu ufite amashuri maremare ariko asoma ijambo ry'Imana arikunda asanga ari igitabo cy'ubwenge bukomeye cyane muri uyu mwanya tugiye kwigana ijambo ry'Imana ijambo ritubwira ngo kwihana ijambo guhana ni ijambo rizwi nuko umuntu acibwa ibihano agacibwa amande cyangwa se agakubitwa inkoni ariko muri Bibiliya hari ijambo ryitwa kwihana atari undi uguhannye ari we wihannye iryo jambo riri mu ngingo z'ingenzi z'ubutumwa zabwirijwe mu bihe bya kera kandi rizakomeza kuba ingenzi kugeza Yesu agarutse kwihana rero tugiye kureba uko ijambo ry'Imana ribivuga ese kwihana ni iki kandi kwihana bimaze iki turasoma amagambo yo mu gitabo cya Matayo igice cyaho cya gatatu igitabo cya Matayo igice cya gatatu hari amagambo atubwira ngo Matayo igice cya gatatu niho tubanza gusoma umurongo hari kutubwira aya magambo y'ingenzi atubwira ijambo kwihana mu gitabo cya Matayo gatuhereye ku murongo waho wa mbere icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiza mu butayu bw'i Yudaya ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi Yohana yabwirije ubutumwa umutwe w'amagambo wari ingenzi ndwi Yesu aherako atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi nawe tekereza Yohana ibihe yabwirije
ikibwirizo cyaravugaga ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yesu amaze kumenya ko Yohana bamufunze, ko yageze mu nzu y'imbohe, ko atacyongeye kubona uko ateranye ibiterane, atangira ubwo kwigisha ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Inyigisho yakomeje kuba inyigisho y'agaciro, yakomeje gusubirwamo n'intumwa. Yesu yaragiye mu ijuru mu byakozwe n'intumwa igice cyaho cya kabiri, byakozwe n'intumwa igice cyaho cya kabiri. Reka dusome uyu murongo. Yesu yarabwiye abigishwa bati, nimara kuzuka muzaje Yerusalemu namaze kujya mu ijuru, mutegereze kugira ngo nzaboherereze imbaraga y'umwuka wera, kandi nimara kubona iyo mbaraga muzaba abagabo bo kumpamya. Ariko mutari mwayibona ntabwo muzashobora kumpamya. Bumviye itegeko ry'Umukiza bajya mu cyumba cyo hejuru, basaba Imana kubaha za mbaraga yasezeranye. Imana ibaha imbaraga, imaze kubaha imbaraga baratinyuka, babwiririza mu mugi munini wa Yerusalemu warimo abanyamahanga batandukanye, maze Imana ibaha imbaraga, bashobora gusobanura ubutumwa bwiza mu ndimi z'amahanga yari atuwe bari baje muri uwo mugi, ku buryo ijambo ry'Imana ritubwira yuko abari baraho ngo abari baraho bagize amatsiko cyane, baravuga bati twabaho twabaho, bano bantu bari kubwiriza ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu zakavukire. Yari imbaraga y'Umwuka Wera. Maze Abayuda bari baranze Umukiza bavuga amagambo yo kubaca intege, baravuga bati bano bantu ahubwo basinzihira, uriya banyoye. Ariko bari bavuze ibitari byo. Nta usinda ngo avuge icyongereza ari umunyarwanda atarakize, nta usinda ngo avuge ikiratini ataragiye ku ishuri, ahubwo yari imbaraga y'Imana yashatse gutanga ubufasha kugira ngo abantu b'Imana babwirize amahanga yose yumve. Maze Petero amaze gusobanura ko iyo mbaraga atari iy'ubusinzi, kandi amaze gutanga ibihamya by'ibyanditswe byera, mwumve abari bari muri uwo mugi icyo bavuze. 3:7. Byakozwe nka 2:37. Abantu bose bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izintumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero abasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe batizwa mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubarwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera, kuko iri sezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagwa n'Umwami Imana. Petero aramaze, tugire dute ko tugize ubwoba, ko dutsinzwe mu mutima, ko bigaragara ko ibintu bikomeye, tugire dute? Petero aravuga ati, icyo muri bugire ni mwihane, ibyaha byanyu bihanagurwe, mubatuze mu izina rya Yesu Kristo, namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera. Ariko ijambo nifuza dusubiremo ravuze ngo ni mwihane umuntu wese muri mwe batizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarigwa ibyaha byanyu. Iri jambo rivuga ngo mubone. Ikibanza ni ukwihana, umuntu akabona kubabarigwa ibyaha. Mu gice cya 3:19, nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana. Nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana. Kwihana rero ni itegeko dusabwa n'Imana ngo ibone uko itubabarira ibyaha byacu. Nicyo natwe dusabwa. Dusabwa kwihana. Mu byo dusabwa ngo tubabarirwe ibyaha byacu, mu byo dusabwa ngo duhabwe agakiza, harimo no kwihana. Harimo no kwihana. Icyakora ngo ibyaha byacu bihanagurwa kubera twemeye kwihana, ariko tukanizera uwo twihanyeho, tudashidikanya ko tubabarira. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuze ngo mwihane mubone uko mubarirwa ibyaha byanyu, handi ngo ni mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe. Mbega ikiguzi dusabwa! Ese burya nicyo dusabwa? Dusabwa kwihana, tugahindukira, ibyaha byacu bigahanagurwa, maze tukababarirwa. Ni iki Imana ivuga? Ko tugomba kwihana, twamara kwihana tugahindukira, ibyaha byacu bigahanagurwa. Mu gitabo cyo kugana Yesu mu kibwa cya kabiri harimo amagambo avuga ngo kwihana rero nuko babazwa n'ibyaha, nuko babazwa n'ibyaha n'ibicumuro
no kubicikaho. Kwihana rero nuko abazwa n'ibyaha no kubicikaho. Ariko nta wareka ibyaha atiyumvise mu bibwabyo. Kubicikaho byanikize ntibyatuma duhinduka byukuri. Burya kwihana nuko abazwa n'ibyaha byamara kukwabaza ukabicikaho. Ariko kwihana byanikize ukaba ngo ndihanye ngo nimumbabarire. Ariko ari byanikize ntabwo bijya bituma icyaha kiva mu mutima, ahubwo umuntu ajya akizwa ibyaha, ajya abarirwa ibyaha kandi akabikizwa iyo yihanye byatewe no kubabazwa n'ibyaha ndetse no kubicikaho. Hariho n'undi mubabaro utera kwihana ariko utemerwa n'Imana. Hariho n'undi mubabaro utera kwihana ariko utemerwa n'Imana. N'umubabaro utewe n'ingaruka z'icyo wakoze. Noneho ako gahinda, uwo mubabaro Imana yarabigasanga utababajwe n'icyo wakoze, ahubwo wababajwe n'icyo byaguteye. Uwo mubabaro nawo ntiwemerwa. Ahubwo umubabaro wemerwa utuma ibyaha byacu bibabarwa kandi bigakurwaho, nuko babazwa n'ibicumuro, suko babazwa n'ingaruka. Ibyo bivuga ku bantu bagera kuri batatu bari muri kino gitabo. Hariho benshi bayoga kwihananya kuri. Abantu benshi bategwa gahinda nuko bacumuye ndetse bagahinduka byanikize kuko batinya ingaruka zabyo. Bene uko siko kwihana Bibiliya yigisha. Barizwa n'ibihano barizwa n'ishyano bagusha aho kurizwa n'ibyaha. Ni nkande ni nkuko Yesayi yagenje abonye kwahe by'umugisha wo kuragwa ibyase. Muzi ko yarize pe werarize arari imbere yase ako ntiyabona umugisha. Ni Balamu wishwe n'ubwoba cyane igihe marayika yamuhagararaga imbere afite inkota mu ntoke, yemeye ibyaha bye kuko yatinye gupfa. Ariko ntabwo yari yihannye ibyaha bye by'ukuri, kandi n'umutima we ntiwari wahindutse by'ukuri. Ntiyari yazinutswe ibibi, yazinutswe ibibi. Undi ni Yuda Isikariyota, amaze kugambanira umwana w'Imana yaratatse ati, nakoze icyaha kuko nagambaniye amaraso atariho urubanza. Bano bantu bose batatu barihannye kandi bihannye bababaye, ariko nta numwe wababariwe. Yesawu yararize apfukama imbere ya se ngo abogoze amarira, ariko ntiyahabwa umugisha kubera yarijwe n'ingaruka z'ibyo yakoze. Ntabwo yarijwe n'ipfa rye, avuga ati mbega iri pfa, mbega uyu mururumbu nkozeho, iki cyaha cy'ishyano. Ntabwo yararize ngo ndabibuze birancitse. Yakobo arabijyanye ararira ati wambabarira ukabingarurira. Nta namuke wasigaranye mu migisha ati yose nayitanze. Data ntakagisha wasigaje ati ntako, icyo nashigaje nuko uzatura hatera. Uzajya utura ahantu hatera. Kandi mwana wanjye yaramukundaga cyane ngo na Isaka yarariraga amubwira ayo magambo. Kandi mwana wanjye urambabaje, imigisha yose nayimuhaye. Uzatura kure y'ubutaka bwera kandi uzatura kure y'ikime kiva mu ijuru, kuko namugaburira imigisha y'ijuru, mugaburira imigisha yo ku butaka, mugaburira imigisha y'amatungo. Byose yabijyanye rero, uzatura kure y'ahantu hera kandi uzagira n'ikibazo cyo kutabona ikime kiva mu ijuru kizaba kiri kure yawe. Ni impano y'Umwuka Wera. Ati cyakora n'ubu munyarugomo ukabikihebe uzayibona aho gutura, kandi uzikuza ubutware bwa mweneso. Kuba umunyamahane ibyo bizakurengera. Kubiga amateka y'ibyabaye ukurikije Bibiliya, n'uyu munsi iryo jambo riracyakurikije abakomakuri Yesawu. Yesawu seko yihannye ababaye. Kwihana rero ni ukubabazwa n'ibyaha no kubicikaho. Ntabwo kwihana ari ukubabara gusa, ahubwo ni ukubabazwa n'ibyaha. Hari abantu bihannye baba ariko ntibakizwe. Uwa mbere ni Yesawu, uwa kabiri batubwiye ni Balamu. Balamu amaze guhabwa amasezerano n'amafaranga ari buhabwe n'Abaraki, yemeye kujya kuvuma abisirayeli Imana itamwemereye. Marayika amutangirira mu nzira, abo ni inkota imuri hejuru ati mbabarira, mbabarira niba nakosheje. Ntiyavuze ngo mbabarira niba nakosheje. Marayika ati ngaho genda. Ariko Balamu yongeye kwifuza izo nyungu. Ikibabaje nuko ya ntambara Balamu yashoye mwa abisirayeli bayimutsinzemo apfa n'amafaranga atayariye, kandi apfira mu byaha, kandi yarihannye imbere ya marayika. Ariko ntabwo yarababajwe n'icyaha cye, yarababajwe n'ingaruka biri bumugireho. Undi batubwiye ni Yuda.
amaze iminsi yabanye na Yesu atiha n'ubusambo bwe ngo yageje yiba amaturo, niko mu gitabo hatubwira dufite hano ku meza. Kuko Yuda ngo bamutumaga kujya gufasha abakene, bati ngaho genda ugurure abakene ibirayi, uramukecuru umubwira umwenda yaje nk'ari ya mu ruhengeri, yamara kuzanira umukene ibiryo cyangwa imyenda ngo akajya mu giciro, ngo ariko ubundi ubu yaba ari umukarasi batumye, yaba ari ba bahungu bitangiye imirimo batumye kujya kuzana biriya biryo, yari guhembwa ngahe? Akamenya igiciro cyangwa ati ubwo bari kumuhemba igihumbi ndagikuramo nk'ijyane. Yuda akajya yiba umutungo w'itorero, kugeza ubwo Yuda atanyuzwe ajya mu giciro cyo kugurisha umwana w'Imana. Igiciro kiremezwa, Yuda amafaranga akubita ku mufuka aragenda. Noneho aribwira ati amafaranga ndayarya, na Yesu ntacyo bamutwara. Yesu baramufata birashoboka, baramukubita birashoboka. Yuda agira ubwoba cyane, maze aragenda azana ahawe amafaranga arayazana, ati nimwenda y'amafaranga yanyu kuko nagambaniye amaraso atariho urubanza. Yuda yarabonye ko bizamukoraho, ariko iyo Yesu atamushobora yari kuyarya kandi ntavuge. Yuda ntabwo yagize ubwoba bw'uko ari umuriganya n'umubandi, yababajwe n'ishyano bimugushijeho ko yishe umuntu kandi atarazi ngo arapfa. Maze baramubwira ati biramaze byarangiye. Yuda abonye batakiriye amafaranga, batemeye kumuha imbabazi, batamubabariye, asubira inyuma ajya mu giti ashyira nk'umugozi, arimanika ararereta, yari afite ibiro byinshi, uracika yikubita asamara arasandara. Bagiye kubamba Yesu basanga yaturikiye mu nzira. Yuda yarihanye ariko byanikize, atababajwe n'ibyaha, ababajwe n'ingaruka zabyo. Bana b'Imana muteze amatwi, hari igihe abantu bajya bihana ariko atari agahinda k'ibyaha kibateye, ahubwo ari ingaruka zabyo. Wenda yaragize uburangare akagwa mu cyaha cy'ubusambanyi, yabonaga izinda akarira akihana. Ariko Imana ije ireba ngo mbese ni icyaha cy'ubusambanyi yaguyemo kimubabaje, cyangwa n'ingaruka y'ikinyendaro cyamuteje agaciro kimubabaje? Umuntu akagenda akiba bakazamufata bakamuzirika, ati ndihannye mba umukirisito, ese ni icyaha cy'ubujura kimuteye agahinda cyangwa n'uko bamuziritse? Noneho kwihana ni ukubabazwa n'ibyaha, byamara kukubabaza ukabicikaho. Turasoma ayo magambo mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri igice cya karindwi, turahera ku murongo waho. Abakorinto ba kabiri karindwi, umurongo waho umurongo waho wa munane. Nuko rero nubwo nabateje agahinda rwa rwandiko sinicuza, kandi nubwo nicuzaga mbonye yuko urwo rwandiko rwabateye agahinda, nubwo kara ku mwanya muto kugusa kagashira. Pawulo yandikiye Abakorinto abereka ibyaha byabo, Imana irabafasha. Basomye urwo rwandiko bagira agahinda mu mutima, kababajwe n'ibyaha, katababajwe n'ingaruka. None ndishimye, icyakora sinishimishijwe n'uko mwagize agahinda, ahubwo n'uko ako gahinda kabateye kwihana. Kuko mwagize agahinda ka mu buryo bw'Imana ngo mutagire icyo mubura ku bwacu. Agahinda ka mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa, nako kukwazana agakiza. Ariko agahinda ka mu buryo bw'isiko gatera urupfu. Ubwo agahinda gategwa n'impamvu nyinshi, hari agaterwa n'igihombo cy'amafaranga, hari agaterwa n'uko umuntu yagize amanota makeya, hari agaterwa n'uko umuntu yabamwirukanye ku kazi, hari agaterwa n'uko abantu bamubwiye nabi. Ariko hari agahinda ka mu buryo bw'Imana, agahinda ka mu buryo bw'isi gatera urupfu. Umuntu ahora n'agahinda k'iby'isi ajya agwara akazapfa. Ariko agahinda gatewe n'iby'Imana ka mu buryo bw'Imana gaterwa no kumenya ububi bw'ibyaha byawe, kandi ukabimenyeshwa n'icyo n'ibara rya byakoze. Kuko nta bundi buryo butera umuntu kugira agahinda k'ibyaha keretse kumenya ibara icyo cyaha cyakoze. Kandi ibara icyaha cyakoze nuko cyabambishije umwana w'Imana ku musaraba. Iyo umuntu agize amahirwe akamenya ko icyaha cye kingana na ski, kingana na toka, icyo cyaha cyo kuvuga nabi no gutukana, ukamenya ko ari kibi. Ariko nyambwira abantu nti nyaboneka tujya twumva ijambo ry'Imana, hari ibyaha tujya tworoshya, ibyaha byo kuvuga nabi, ibyaha byo gutukana. Mperutse kubyibazaho nsanga kiremereye cyane, nsomye ibya Mose. Mose
yari umukiranutsi warezwe neza amenye ijambo ry'Imana yemera guhari inyungu z'iby'isi ngo akore umurimo w'Imana ariko ageze mu butayu abantu bamuruhije bamutesheje umutwe bamugoye agira uburakari maze aravuga ati mwabivume mwe nabakurira amazi muri urutare akubita kabiri Imana iti kuva rero uhangaye ugakoreshwa n'uburakari ukavuga nabi ukabita ibivume ugakubita urutare kabiri Mose urahemutse kubera kuvuga ijambo ari uri umuyobozi uri umuntu wanje ni nashyize imbere ntabwo uzagerekana nani uzagwa muri ubu butayu Mose aravuga ati mana wambabarira ko ntazongera kuvuga ijambo ribi Imana namubwira ngo iryo shengesho ntukongere kurisenga icyakora ndakubabariye icyaha cya kubera wihanye ariko kubera kuvuga nabi ntabwo uzagerekana mbega ibyaha biremereye mbega icyaha uje Mose kugerekana rero icyaha cyose kugira ngo nyiracyo cyihane nuko amenya ko cyasize ikimenyetso karuvari ukamenya mu byukuri ko cyamubambishije iyo umaze kubimenya utyo ako gahinda kaba kaza niko gahinda ku buryo bw'Imana kandi umuntu w'Imana muri kiwe ntiyabona kimwe yasanga afite byinshi kandi ibyo byinshi byatumye asajya kumusaraba agahinda rero aho ntimuraho gahinda ko mu buryo ko mu buryo bw'Imana uburyo kabateye umwete mwishunga n'utyo ukabatera kwiregura agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera umwete ukabatera kwiregura no kurakara no gutinya n'urukumbuzi n'ishyaka no guhora muri byose mwiyerekanye ko muboneye muri byo ngo agahinda kajya gatera guhora reka mbabwire igitekerezo kimwe cy'umuntu wagize agahinda maze kamutera guhora ngo uwitwa Petero yihakanye Yesu aravuga simuzi pe aranarahira ntiyahakana gusa maze ageza ahagira agahinda arababara cyane yakoze ibintu bibiri cyambere ngo yagiye muri Getsemani handi bafatiye ngo areba mwijuru asaba Imana ngo ndagusabye nyica nta nkwiriye kubaho nahemutse nakoze ikintu kibi cyane ishengesho ngusabye nyica mveho maze ngo Imana imuherereza amahumbezi y'imbabazi ibimenyetso byo kumugirira imbabazi ngo yumvaga ruwe mu buyanja arahumurijwe yumva ntapfuye maze aratahasubiriwe ngo ariko arahunga ntiyongera kugira aho abandi bari ubwo Yesu yazukaga aravuga ati muzaje kuntegererezaho n'ababwigarira ariko mubwire na Petero azaba hari Petero ngo ariko nubwo Yesu yamutumiye ngo azaze hamwe n'abandi ngo ntabwo gahinda kamushizemo ngo yanagize agahinda noneho ubwo Yesu yari amaze kuzuka agiye kujya mu avuga ati Petero urankunda abibwira gatatu Petero ati uzi byose uzi ko ngukunda ijambo ry'Imana rivuga yuko ubwo Petero bari bamufashe bakavuga bati turakwica twamara amaje ubwa mbere baramufunze marayika aramufungura aracika ava mu nzu y'imbohe asubira mu bigishwa ubwa kabiri baramufata ntibamurekura bamujyana mu rukiko bamucira urubanza bati kandi hanga harya wigeze turakubamba kuko shobuje yabambwe Petero avuga ati ndabishimye ngo nibwo Petero yumvise agahinda ke gashize yumvara neti noneho ndishimye ndanezerewe numva agahinda kanje gasa nagashizemo kuko noneho ngiye kubambwa nzira umwami wanjye uwo nihakanye ngiye gupfa muza bati ndabyemeye mumbambe ngo akeye ngo ariko gusa ntimumbambe mumpagaritse nka Yesu muncurike mwe kumpagarika nkawe kubera nditunganye icyubahiro ubwo Petero yemeraga gupfa nezerewe kandi bimushimishije ko ahaye umukiza ikimenyetso kwa mukunda yarahore yarahoye noneho ijambo ry'Imana tubwiye ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera umwete gatera kurakara gatera kwihana kuticuzwa kandi hagatera guhora kamera ukayibabaza ukayigwa nabi ukiyishyurira nawe ukihorera ukavuga uti nanjye ndaguhamije wa kamerewe wantesheje umutwe nanje akankoze karanyuze nanje ndihoreye iyo umuntu yihanye afite agahinda ajagira inzika yicaha akumva kibiki inzika akumva zashigwa na wakibabaje akumva zashigwa na wakimereye nabi noneho kwihana
nuko abazwa n'ibyaha ariko ntibikwabaze gusa ahubwo ukanabicikaho. None se bihana bati mu gitabo cy'imigani 28 umurongo wa 13, imigani 28 umurongo wa 13 haranditse ngo 28:13 haranditse ngo uhishe ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura akabireka azababarirwa. Uhishe ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura akabireka azababarirwa. Hari ibyaha umuntu ahisha ariko ntabwo azemerwa n'Imana, ahubwo ibyaha umuntu yatuye akabivana iyo mwibanga akabishyira hanze akabyatura ni uzababarirwa, ariko bihisha we ntabwo azagubwa neza. Mu gitabo cya Yohana urwa mbere igice cya mbere umurongo wa 9 haratubwirira itegeko ryo kwatura, haravuga hati: ariko nitwatura ibyaha byacu, ijambo kwatura ni ukubivuga n'akanwa kawe, ni ukubyatuza ururimi rwawe. Ariko habanje kubabazwa nabyo, ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa, kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Nituvuga yuko nta cyaha twakoze, tuba tuyise umunyabinyoma, kandi ijambo ryayo ntabwo riba riri muri twe. Ahubwo iyo riri muri twe nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa, kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose iyo twatuye ibyaha byacu. Icyakora ngo no kwatura kugomba kuba kudafite inenge, kugomba kuromboreza, kukavuga amanyakuri, kandi umuntu akirinda kwirengera. Hari ibintu biri umuntu yinda mu kwatura. Icyambere, wirinda kwatura uri kubyoroshya cyangwa uri kuvuga ibitari byo, ahubwo mu kwatura uvugisha ukuri. Wa muneke ninje wa uriye, kae na uriye mwibye ma mbabarira, ariko ngo ndawuguyeho ngo ndawurya ngo sinarinze. Kandi umutima wawe waruzi ko wabikiye wa mwana mutoya, ariko wawuriye uri kwihisha. None uvuga ngo ntagura narinzi ko nta kibazo. Ahubwo kwatura ngo gusaba kuvugisha ukuri ko mu mutima, ntuce ku ruhande. Icya kabiri ni ukwirinda gutanga impamvu zatumye ukora icyo cyaha uri kwatura. Iyo izo ngorane zombi zibayemo ntabwo wabarirwa. Ugomba kwatura icyaha uvugishije amanyakuri yo mu mutima. Icya kabiri, ukatura icyaha cyawe udatanze urwitwazo rwatumye ugikora. Noneho mu gitabo cya Yakobo igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 15 hatubwira amategeko yo kwatura. Mu gitabo cya Yakobo igice cya 5 umurongo wa 15 hatubwira amabwiriza agenga kwatura. Reka dusome aya magambo. Haravuga hati: kandi 16 murambabarira, mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukene sigira umaro mwinshi yasenganye umwete. Ijambo mwaturirane ni umuntu nundi. Iyo umuntu akoze icyaha ugacumura kuri mugenzi wawe, ntabwo bakubwira kujya kubibwira abantu bazi mwaturirane. Vuga uti rero mbe kanaka mbabarira naguhemukiye, nagiye kumesa sinafura umwambaro wawe, kandi wabonye mu yindi nkukuramo, ariko umutima wandeze none mbabarira. Nakubeshye mbabarira, nakubwiye nabi umutima urabinyemeza mbabarira. Iyo wemejwe umutima wawe ukakwemeza icyaha wakoreye mugenzi wawe, utegetswe kwaturira mugenzi wawe. Mu kugana Yesu ndetse n'ibindi bitabo byinshi, ntabwo byemera yuko ibyaha wakoreye umuntu ubyaturira mu bandi benshi. Abantu benshi bakunda kugira iryo kosa, aho usanga mwicaye muri 3, 4, 5 wari uri kumwe na mugenzi wawe mwavuganye nabi, baba bari kwigisha ijambo ry'Imana cyangwa mugiye gusenga cyangwa umutima ukaba akagutema reke manzi mumpe ijambo, ati mumbabarire nari kumwe n'akanyamapiri kandi namubwiye nabi nanamukomerekeje, none mumbabarire n'Imana imbabarire. Ni uratuye ariko watuye nabi. Ibyari byiza niwe kumva n'umutima ukuriye cyane munosha urwara
umujyane hanze umubwire uti rya jambo nakubwiriye hariya hakubwira nabi na mutima wanyemeje ko ari bibi kandi ijambo ry'Imana rinkozeho mbabarira mwene data kubera iki si jambo ry'Imana ritemera yuko ibyaha twakoreye umuntu ugitike bidashirwa abandi ngo nuko iyo byaturiye mu bandi nabura abanduza tiburyo bari batonganye nayinzi ngo barakona none bahoze bavugana nabi nayinzi ngo n'abakiranutsi ubwo kabatera gucimanza batari bafite bakaba banduye icya kabiri nuko hari ibyaha wakwaturira abantu wari kukibwira uwo mwagikoranye gusukagira akakubabarira ariko wakivugira muri benshi ntibazigere bakwiringira by'iteka ryose niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritemera yuko waturira byose bose ahubwo mwaturirane nukubwira mugenzi wawe icyaha gukoreye cyangwa icyo wamukoreye mukaturirana noneho hari n'igihe umuntu ahemukira itsinda n'ibiryo tsinda riri hafi ugomba kuryaturira ari itsinda hari n'igihe umuntu akora icyaha akaba uwo hanze bikajya mu ruhame kikamenyekana cyangwa kitabibango bishoboke kigatuma abantu b'Imana bose bagushidikanya cyangwa gukunda bakababara abavoma hafi bakakwanga kugira ngo babarigwe n'Imana nuko ugomba kwaturira icyo cyaha imbere y'abandi niyo mpamvu Yesu yasabye Petero kwatura gatatu ngo ahamye ko amukunda uko ari ukugira ngo ikizere bamuzimirije cyongere kigaruke niyo mpamvu iyo umuntu yakoze ibyaha ibizwi na bose agomba kubyaturira imbere ya bose icyanyuma nuko hari ugucumara ko mu mutima kwandura ko mu mutima uburiganya bwo mu mutima ubuhemu bwo mu mutima urwango rwo mu mutima ntabwo ujya kubibwira abantu ahubwo ibyo byuragenda ukajya hiherereye hashobora kuba mu cyumba hashobora kuba mu musozi hashobora kuba mu gashyamba ugapfukama ukaturira Imana ibyaha byawe kwifuza kubiwagize umujinya wagiriye umuntu ishyari wamugiriye urwango wamugiriye ubuhemu wamwifurije ubyaturira Imana ariko ntubibwira wa muntu usaba Imana kukubabarira ikabikuraho kugira ngo utamuhumanya kandi atarakwanze nkawe kuko hari igihe wakwikundira nta n'umujinya gufitiye ariko akaba ari umunyantege nke wamubwira ukuntu wamutekerezaga nabi umutima ukandura akazagira ingwane ahubwo ari intambara ikamugora kandi yari ifitiye amahoro niyo mpamvu ibyaha byakorewe mu mutima wawe ntibimyunga n'umuntu uwo ari we wese ubyaturira Imana kandi kwatura kwawe kukemerwa icyo bihuriraho n'ukwatura nuko uvuga icyaha mu izina ryacyo udaciye ku ruhande kandi ukakivuga utashyizeho impamvu zabiguteye noneho aho naho turahavuye kimwe ikindi tugiyeho ni ingorane zibaho yuko kwihana bijya binanirana kwihana bijya bikunda kunanirana mbese niki gituma kwihana binanirana turabisoma mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere 393 haratubwira impamvu abantu benshi baje baranirwa kwihana maze bikazazimanganira muri bo bakibwira ko ubwo babyibagiwe ubwo ni Imana yabyibagiwe ariko ntabwo Imana yabyibagiwe kugira ngo twihane ibyaha byacu se ngombwa kwifungirana mu cyumba cy'ubwiherero kuko ruteri yagenje maze ngo twihate kwihana kuzaherukwa no gukurwaho ibyaha kuko aho ariho twabonera imbabazi z'Imana ntabwo kwihana kwemerwa bidusaba kwifungirana kwibuza kurya kwicisha inzara ngo bizabihuguze ikibyaha byacu ahubwo kwatura kuvuye ku mutima guherekejwe no kwizera kubabajwe n'icyaha Imana iratubabarira kandi kaduha ubuntu bwayo harakomeje hati impamvu imwe rukumbi ituma ibyaha byacu tutabikurwaho nuko tutari twamenye uwo twakomerekeje ku bicumuro byacu uwashenjagura ibi byaha byacu kuko turi abanyamafuti tukaba twarakerensheje imbabazi zo imbabazi kwatura guturutse ku mutima mbere kuza
kuzabona inzira yako iganisha ku mutima w'imbabazi zidashira. Kuko Uwiteka babugufi bw'abafite imitima imenetse akiza abafite imitima ishenjaguwe kubera kwihanabiranira na se. Mbega ifuti rikomeye rikorwa n'abatekereza ko kwatura ibyaha bizatuma icyubahiro cyabo kigabanuka maze bikonona umurimo wabo bafite kuri bagenzi babo. Mbega ifuti rikomeye cyo kwibwira yuko umuntu yatuye icyaha cye akakivuga mu izina, akaturira bene se yakomerekeje, akaturira mugenzi we yahemukiye. Mbega ifuti ryo kwibwira yuko biteye isoni ngo byagabanye icyubahiro cyawe ngo kandi bikonona umurimo ufite muri bagenzi bawe. Ngo senzongera mbwirize Kamariza yumve nari naramusabye imbabazi ari njye wamuhemukiye. Nzongera mbwirize Kanyamapiri yumve ndi kwigisha ubwo sinishimire oya ndabiretse. Hogira ngo musabe imbabazi ahita nsuzugura ngo nemeye ifuti, ahubwo ndabireka mbizinga zinga njye ndikoreraho. Ngo mbega ifuti rikomeye ryo kwibwira yuko iyo umuntu yatuye icyaha asuzugurwa n'uwo yaturiye nabo yihanyeho. Harabihambira kuri icyo gitekerezo kibi nubwo biyiziho amafuti yabo birengagiza kuyatura no gusubira mu byaha bakoreye abandi. Ngo nsubiremo ngo narakubeshye ngo nuko ndakuzimurira ngo uteranya na kanaka ngo none mbabarira. Ibyo mbivuge mbitondore gutyo ngo bakumva biteye isoni abakavuga ati mbabarira n'ukuri mbabarira gusa ariko kubisubiramo ngo bitonde akumva biteye isoni ngo bizonone icyubahiro cye ngo kandi bikangiriza umurimo yageje akora abakihambira kuri iryo futi ryabo. Hakomeje ati ngo bakihambira kuri icyo gitekerezo kibi nubwo biziho amafuti yabo birageza kuyatura no gusubira mu byaha bakoreye abandi. Muri ubwo buryo bikaroga imibereho yabo bwite kandi bikijimisha n'iy'abandi. Kwatura ibyaha byanyu ntibizagabana n'icyubahiro cyanyu. Mbese none twihambire kuri icyo cyubahiro gipfuye nimugwire rutare muzashenjagurika kandi Kristo azabaha icyubahiro nyakuri cyo mu ijuru. Ntihakagire umuntu ubuzwa kwatura icyaha cye n'ubwibone kwihagararaho cyangwa kwihangira gukiranuka, ahubwo uzaha agaciro isezerano ngo uhishe ibicumuro bye ntazagubwa neza ariko byatura akabireka azababarirwa. Ko ari njye mukuru aka kana gatoya aba ari njye ukaturira. Hari igihe umuntu asakira na mwene nyine n'abana bavukana ari we batoye akabarusha imbaraga bakabemeza bakababara cyangwa ababyeyi n'abana, ariko umutima ukakwemeza ko ariho wahemutse ahubwo ati sendahangara nsaba imbabazi imbere y'umwana, imbere ya murumuna wanjye, imbere yabo ndusha amafaranga, yabo ndusha akazi, yabo ndusha amashuri, nsaba imbabazi umwana uri muri segondere ndangije kaminuza ngo mbabarira biteye isoni. Musaka bati bizonona agaciro kanjye ari njye mwarimu wenda ari njye mukuru we ari njye muyobora maze izo soni cyangwa ari njye mubwiriza ari njye wiharinye kera bazi ko maze iminsi mu butumwa ngo mbega no ndese ne twihambire kuri icyo gitekerezo gipfuye nimugwire rutare muzashenjagurika kandi Kristo azabaha icyubahiro nyakuri cyo mu ijuru. Ntihagire umuntu ubuzwa kwatura icyaha n'ubwibone kwihagararaho cyangwa kwihangira gukiranuka, ahubwo uzaha agaciro isezerano ngo uwihishe ibicumuro bye ntazagubwa neza ariko byatura akabireka azababarirwa. Abantu benshi ntabwo ibyaha byabo byahanaguwe imbere y'amazina yabo kubera batigeze babyatura, kandi abenshi cyabiteye bamenye ko ari amafuti baranababara ariko bagize isoni zo kubyatura uko bamenye ngo byakonona agaciro kabo n'icyubahiro cyabo, ariko kubera byashiriye mu kubyirengagiza bazi ngo byavuyeho ariko ntabwo byavuyeho. Bana b'Imana ntaragira ku musozo ndabamenyesha yuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko kuba umuntu asenga ntabwo bimuvanaho inshingano yo kwihana, kuko mu gitabo cya Luka 15:7 haratubwira ngo iyo umunyabyaha umwe yihanye Yesu aramwishimira akamurutisha abakiranuka
mirongo icyenda n'icyenda badakwiriye kwihana. Badakwiriye kwihana. Birumvikana ko hari abantu bakora inshingano nziza, bakiranuka kuri byinshi, ariko batajya bihana. Noneho umuntu yawe umukiranutse, ushimirwa imirimo akora, ariko atajya yihana. Noneho kuno kwihana, ni kubwirwa abapagani batari bamenye ubutumwa gusa, kubwirwa n'abakiranutse, kubwirwa n'abatoranijwe, nabo bajya bacumura burya. Burya nako tugira ibyaha, tugwa mu mafuti. Niyo mpamvu umuntu wese ifuti rye rikurwaho gusa iyo yihanye. Ntabwo kuba wemeriye bakamana kubusenga nta byaha ruharwa bagwaho bisobanuye ko ntabyo kwihana ufite. Kino gitabo cyitwa Eva ivuga butumwa 225 turahasoma aya magambo avuga ngo amahame cyangwa kuba umwizera w'itorero ntibisimbura guhinduka. Abantu bose baba abakomeye n'aboroheje iyo batahindutse nta numwe urutundi. Abantu bashobora kureka amahame amwe bakayoboka andi. Ibi birakorwa kandi bizakomeza gukorwa. Abayoboke b'inyigisho z'ubupapa bashobora kuva muri kiziriya gatulika bakajya mu baprotestanti, ariko bashobora kutagira icyo bamenya ku busobanuro bw'aya magambo ngo nzabaha umutima mushya, mbashyireho n'umwuka mushya. Kwemera inyigisho nshya no kwifatanya n'itorero runaka ntibigira uwo bizanira ubugingo bushya kabone n'ubwo iryo torero yifatanije naryo ryaba ryubatse ku rufatiro rw'ukuri. Kwifatanya n'itorero runaka ntibisimbura guhinduka cyangwa se kwihana. Kwiyandikisha mu bitabo by'itorero runaka ukayoboka amahame yaryo ntacyo bimarira umuntu iyo umutima we udahindutse by'ukuri cyangwa se utihannye by'ukuri. Noneho birumvikana yuko kuba umuntu afite aho asengera nubwo haba hubatse ku mahame y'ukuri ntibituma adasabwa guhinduka no kwihana nyakuri. Aho turangiriza ni mu gitabo cy'intambara ikomeye, paje intambara ikomeye ndabanza 434 aya magambo tugiye gusoma aratubwira amahirwe n'igihombo bizabaho kubihana cyangwa se kubatihana. Abantu bazasohoza inshingano bakihana bazagira inyungu nyinshi, ariko batazasohoza inshingano ntibubake ihame ryo kwihana muri bo bazagira igihombo gikomeye. 234 haratubwira hati Satani atuma abantu benshi bizera ko Imana itazita kugukiranirwa kutuntu duto duto two mu mibereho yabo. Satani atuma abantu benshi bizera ko Imana itazita kugukiranirwa kutuntu duto duto two mu mibereho yabo. Hagwarugira natanze kwiba umuvandimwe umuneke, kwiba igiceri n'utundi tuntu tworoheje, ariko Uwiteka yerekana ko atazihanganira cyangwa ngo abure guhana ikibi uko cyaba kingana kose nk'uko yabigenje kuri Yakobo. Ntabwo Imana izigera yihanganira ikibi kuko itacyihanganiye kuri Yakobo. Noneho birumvikana yuko abantu b'Imana bashobora kuzanesha urugamba gusa ari uko bagerageje kwihana ibyaha byabo kandi babikwiye ku mutima. Naho nibitihanwa uko bingana kose Imana izabihana. Imana izabihana, ntabwo izadohora, izabihanisha igihano. 448 haratubwira hati 348 rekanaho tuhasome amagambo ajya kudushyira ku musozo w'icyigisho 348 haranditse ngo ibyaha bitihanwe ngo bireke ntibizababarirwa kandi ntibizahanagwa mu bitabo byo mu ijuru, ahubwo bizashinja umunyabyaha ku munsi w'Imana. Umunyabyaha ashobora kuba yarakoreye ibyaha ku mugaragaro amanywa cyangwa akabikora mu mwijima nijoro,
akenye byose twiye kubyambaye ubusa imbere y'Imana. Icyage shobora guhishwa kigahakanwa, kigahishwa ababyeyi, kigahishwa n'umugore, kigahishwa umugabo, kigahishwa n'inshuti, abo mukorana, umunyacyaha shobora kuba ari wowe nyine uzicyaha yakoze. Ariko ibyo byose bigaragara nk'ibyambaye ubusa imbere y'uzatubaza ibyo twakoze. Noneho burya imbere y'Imana ibyaha byacu bisobora kuzavanwaho gusa ari uko tubyatuye kandi tukabireka. Niyo mpamvu byanditswe yuko yamagambo nasomaga hirya ngo abantu ngo ibyaha byose bitihanwe ngo bihanagurwe bizatuma nyirabyo akurwa mu gitabo cy'ubugingo kandi imirimo ye myiza ivanwa mu gitabo cy'urwibutso. Icyambabaje giheruka ngo nuko abantu batagiye basohoza irihame ryo kwihana ibyaha byabo byose bihanagurwe, bamwe bakihana ibindi bito bakabiraho ntabwo Imana yabyitaho, ngo igihe imbabazi zaba zirangiye ngo imitima yabo izakangukira kubimenya, maze ngo bagerageze no kubyatura na ka kandi gatoya kature ngo ariko batakambe babura ihumure ryo mu mutima wabo. Reka tugifite igihe, tugifite umwanya, ijambo riratubwira ngo ntimukaragirize kwihana, ntimukazarindire kwihana ikindi gihe. Ahubwo tukimva ijwi ry'Imana uyu munsi ntitwinangire imitima, ahubwo twihane duhindukire ibyaha byacu bihanagwe bikiri vuba. Wikererwa iyo umuntu umutima umwemeje icyaha cyo kwihana akabitegura mu wundi munsi umutima we urakonja. Ni mpamvu byanditswe ngo ntimukaragirize kwihana, ntimukazarindire kwihana ibyaha byanyu ikindi gihe, ahubwo uyu munsi nimumve ijwi ryayo ntimwinangire umutima kuko n'abandi bayinangiye. Imana idufashe iduhe gusohoza inshingano twahawe ku Mana ngo ibone uko itubabarira, ibone uko ihanagura ibyaha byacu, ibone uko itweza, tuzabone ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Amena. Koze mwene data kubw'amagambo meza kandi ateye ubwoba yatwigaga icyigisho kijyaniranye no kwihana. Kwihana cyakora n'impano iva ku Mana. Ntabwo umuntu ajya abyiha, ahubwo kwihana n'impano ituruka ku Mana, umuntu akizinukwa. Ni weho wihana mu kigo cyo guhanwa n'undi, yabisobanuye mu buryo butangaje ku badukurikiranye bari hirya no hino mu migabane yose itandukanye. Kwihana ni ukureka, kwihana ni ukwatura, maze umuntu agahindukira akava mu byo yari arimo. Iyo rero ni impano y'Imana, kandi Yesu cyahabereye n'icyo mu gice cya kane cy'ibyakozwe n'intumwa yaje gusobanura uwo murongo ariwo nsoma. Mwumve ko ari nta handi agakiza kacu kaboneka, niwe mpano y'Imana ngo yicaye iburyo bw'Imana ngo adusabire. Ibyakozwe n'intumwa ibice bine, niho yasobanuye ibijyaniranye no kwihana, ko dukwiriye kwihana tumaramaje kw'iyo mpano nako iva ku Mana. Asobanura ko Yesu yicaye iburyo bw'Imana dusabira, kandi ko kwihana kose gukomoka aho ari. Reka rero buri wese muri twe tugire umwete wo kwihana, tugire umwete kwihana, kwikubita, kwibabaza. Ntabwo ari ugukubitwa n'undi, si uguhanwa n'undi, si ibihana kuzanira, ahubwo ni wowe wibabaza. Kihana, kijora, ukitotora, ukareba utuyira twose wagiye uyicamo, ukabona ibihano ukwiriye gukubitwa bitewe n'ibyo wanyuzemo,
ukihana. Urakoze cyane kandi gatanu mirongo itatu na rimwe. N'uwo murongo arakoze cyane. Haranditse ati tatu na rimwe kambere 29 Petero n'izindi ntumwa barabasubiza bati ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu. Imana ya sogokuruza yazuye Yesu uwo mwishe mumubambye ku giti. Imana yaramuzamuye imushyira iburyo bwayo ngo abe ukomeye n'umukiza ahesha Abisirayeli kwihana no kubabarirwa ibyaha. Icyahabereye niwuje utanga impano yo kwihana. Buriye Yesu ataguhaye kwihana ntabwo wabishobora. Kandi uku niko kwihana niyo kubwira ibyaha byawe. Kandi akakubwira ngo nubyihana unsange nitegeye kukubabarira. Rero arakoze cyane kubwa y'amagambo akomeye. Imana iduhe kuyazirikana, Imana iduhe kuyakira mu mitima ngo turwanye ibiturwanya. Kandi aya masaha n'iki gihe ijuru ryatanze tuzayagiriyemo umugisha mu cyimbo cy'umuvumo. Yesu azabigushoboze nanjye abinshoboze. Abo ku migabane mwakurikiranye, abo muri Afurika bakurikiranye mu bihugu binyuranye ndetse no mu gihugu cyacu bwite, amarokare yo muri iki gihugu yagize amahirwe yo gukurikirana, ubonye ko kwihana ariyo nzira umuntu acamo akabona kwemerwa n'Imana. Imana izabibashoboze mu izina rya Yesu. Reka rero turirimbe indirimbo imwe maze dusenge dusoze. Icyampa umuriro waka wajagura bagiranira mubera bakera bose ukabagira intwari z'Imana. Mwami cyampa wa mutima Aburahamu yahoranye wari no muri Pahuro ukamutera kwiyumanganya. Ntukibane intore zawe nk'uko wabanye na Eliya ugahumuriza Yobu ageze mu kaga katavugwa. Ibuka mwama bakera uko wabagendereraga abari kujutugenza utwuzuzu mwuka wawe wera. Singi urakoze data mwiza utaturambirwa kutugira inama. Tugushimiye ijambo ryawe rikomeye maze kunyuza imbere yacu, utweretse inzira yo kwihana, utweretse inzira yo kwatura, utweretse ko kubabazwa n'ibyaha tudatewe ubwoba n'ingaruka zatubayeho, ahubwo bitewe n'uko ari icyaha kibi cyabambishije umwami wacu bikadutera kubabara no kukireka. Kwibyo bizadushoboza kwemerwa imbere yawe abo turi kumwe n'abari ahandi bakurikiranyira ijambo, ubahe imbaraga ibibashoboza kandi uduhe impano yo kwihana kuko wayisezeranye. Nidusoza uru rugendo dukiranutse twemewe nawe, nabwo tuzashima izina ryawe. Dusabiye abagaragu bawe, dusabiye uwo wanyujijemo ijambo ryawe bose, dusabiye abateze amatwi, dusabiye n'uko ikoranabuhanga warihaye umwanya ibyuma bigakora neza abantu bakumva, wabidushoboje kandi wabidukoreye. Nanone uhabwe icyubahiro. Dufite amateraniro arakomeje, komeza ukurikirana abana bawe, barinde ubunebwe, barinde gusinzira, barinde uburangare no kutagira icyo bitaho ngo akagahe bahawe ke kubapfira ubusa, ahubwo nibahagarara neza bakazasoza neza. Ariko tuzabishimira izina ryawe. Tugusabye umwuka ngo abidushoboze, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ni
turi kuri uyu wa 12 Ugushyingo kugeza ku tariki ya 19 Ugushyingo uyu mwaka tuziga ubuhanuzi ubukristo kwirinda kwa gikristo ubugorozi budasiganwa n'ivugurura ndetse no kwihana kwemerwa n'Imana guhera ku wa mbere wa sabato dimanche kugera ku wa nyuma amateraniro azajya atangira saa 11 za mu gitondo kugeza saa 12 n'igice naho ni mugoroba ni saa moya zuzuye kugera saa 3 z'ijoro naho ku wa nyuma muri gahunda yo gutangira isabato amateraniro azatangira saa 11 kugeza saa 3 za nijoro nibigera ku isabato no ku wa mbere w'isabato amateraniro azatangira saa 2 za mu gitondo kugera saa 8 za manywa amateraniro azanyuzwa ku koranabuhanga rigezweho live streaming kuri YouTube channel yacu ivugurura n'ubugorozi no kuri radio zikorera kuri internet radio ijwi ry'ubugorozi aya materaniro azacishwa kuri radio zikorera ku mirongo ya FM radio izuba ivugira ku murongo w'ijana n'ibice zeru FM na radio rusizi ivugira ku murongo wa 89 n'ibice 8 FM ku bindi bisobanuro wahamagara 07788 67 43 ikaze mwese murararitswe amen abatuye mwisi mwese murararitswe mu birori ari bwo butuma bwiza byose byariteguwe Imbere yawe mukiza nzanyu mutwaro wanje umutwaro w'ibyaha byanje n'umutima ushenjaguwe maze umpa amahoro namenye neza kuyatanga none nikubise imbere yawe Imbere yawe mukiza nzanyu mutwaro wanje umutwaro w'ibyaha byanje n'umutima ushenjaguwe maze umpa amahoro namenye neza kuyatanga none nikubise imbere yawe ingororano kuko ubwe yarivugiye ati unyizera wese namuha kwicarana nanjye mu bwami bwa data wa twese isi iratubabaza kandi kadushavuza tukabura abacu dukunda ariko nimuhumure byose ni ngaruka y'icyaha no kumubona Yesu araje kurura abamutegereje isi iratubabaza kandi kadushavuza tukabura abacu dukunda ariko nimuhumure byose ni ngaruka y'icyaha mumure Yesu araje kurura abamutegereje isi iratubabaza kandi kadushavuza tukabura abacu dukunda ariko nimuhumure byose ni ngaruka y'icyaha no kumubona Yesu araje kurura abamutegereje uwizera uwo mwami azahabwa ingororano kuko ubwe yarivugiye ati unyizera wese namuha kwicarana nanjye mu bwami bwa data wa twese
Ngaho nimube maso mutandukane n'icyaha ndetse n'igisa nacyo cyose iby'Uwiteka ashima abe ari byo birema imico yacu umwami azasange twiteguye rwose. Ngaho nimube maso